Hama kurugi mitino. Mitino. Mirongo na numna ni bichi bichi tu. City Radio. Radio. FM. Shuti ya bose. Munawa ko duhanganye naye dufite ibikombe 18 ifite 8 none ko ngo dushobora kuyihaho tugasigaza tugifite byinshi kuvuga jewe ndi tayari nditeguye gukorera umugwi wa Gasogi United tubishike kubyishimo n'abakunzi ba Gasogi United nabo nyene bishimye akanyangira ngo ntabwo ari umwanya wo gushaka impamvu no gutangira kurira reka tutegereze igihe tuzakomorerwa bibaza amakipe ibe gikundiro bibazo byayiranzwemo birangiye amateka agomba kurangira yibazo ndavuga ibya Ferwafa nibyo nshinzwe kandi nibyo nzi nubwo nari nyitoza abagore numvaga ngomba kuzaba n'umugore wa mbere muri Afrika utoje abagabo urari bihugu byagize abaturage bageze muri diaspora hirya Afrika muri za 30 na gereza bayigura hano ku muhima abarekeramye ngo igiye he nabari bari hanze ya gereza kintu cyose cyitwa impindura matwara cyose iyo kiva kikagera kiragora Reka rero tuyifuriza igitondo cyiza abakunzi ba 88 bice bitatu site d'inshuti ya bose tubaha ikaze ndetse tunabifuriza gutangira weekend neza ahubwo yigeze kure ahubwo ariko turi mu ntangiriro zawe ku gatandatu burya bari ntangiriro za weekend abetse ko benshi babayinjiramo ku gatanu nubwo muri ino minsi uyinjiramo nyine uyinjiramo iwawe n'ahandi uyinjiramo ubwo twizere ko ariko bumeze neza weekend ni kimwe mu bintu hari corona yaje irwanya pe yagusanyira abantu bamaze kubimenyera bwarahindutse burya uko isi gutwaye naho igeze ni kugendana nayo gusa birumvikana ni City Sports tubahaye imikaze wa gatandatu mumaze kumenya ko bari amasaha atatu kuva saa tatu kugera ku isaha saa sita uyu munsi ubwo ni na special twari nabiyarishye abantu yaba kuva ku munsi wo kuwa kane twagiye tubibabwira ko uyu munsi turi buganire ku matora yishyiramo ry'uyu mukino w'amaboko wa volleyball azaba ku wa gatandatu cy'umwe gitaha kuri 27 niba ntibeshye hari abari kwiyamamaza twagiye tunagarukaho benshi nimbwa ngo ni benshi ariko mwumve ko sinabivuga gutera ariko ni na benshi by the way ni benshi ariko bari mu matsinda abiri hari itsinda rimwe rero riramutse ritowe ryaba riyowe na Kansim Julius Kagarama naryo nirye n'abandi bayoborana rero bamwe muri abo turi kumwe nabo uhereye kuri Kansim ndetse turaza no gusaba abadukurikiye kwihangana cyane cyane kutwihangana twebwe kuko twatumiye n'indi tsinda yaba riyowe na Providence Mukamurenzi nawe uri kwiyamaza kubura FRVB ariko unfortunately batubereye ibigwari bivugisha ukuri kuko professionnel mabatakaniye mu gihe ku munota wa nyuma ibintu bari bamaze igihe kinini bazi byaducanze tubibaze se ni ukutinya kuba baza guhangana mu bijyanye n'ibitekerezo ndetse na gahunda bafitiye uyu mukino n'abagenzi babo bari hano muri studio ese hari byinshi twategereje yuko kugena ifashe muri iyo context yo na ni mpamvu nabwo ngo batubereye ibigwara personally ni mpamvu nyine badutengushye muri make reka nkoresha iryo jambo kuko ni nanjye ariko si twe twenyine wenda bazatenguha ntawamenya bashobora no kuzatenguha n'abandi ngibyo ngo igihe hari nyine ariko abakunzi bacu bo nyine abantu batwihanganira bari babyivuje benshi bari bazi ko tuza kuba turi kumwe n'impande zombi icyarimwe hano muri studio ubwo rero ni nayo mpamvu imwe tutari buze no gutinda kuko tuzaza ko tuganira kuri ayo matora nyine tugana n'urwo ruhande dufite muri studio n'andi makuru bitavuze ko tuzaza kuba tuyagarukamo nyuma ni menshi kubera ko kuwa gatandatu iyo dufite amasaha atatu hari byinshi tuvugaho hari ibyo tuza kugana wenda tugana ku musozo biba byaranze siporo ku munsi nk'uyu tuza kumvamo n'icyegeranyo nk'iminota nk'icumi yaranze ubuzima bwa Bebe Bikira yakoze impanuka rero ku munsi nk'uyu muri 69 Bebe Bikira umunya Ethiopia arazwi cyane yarasiganwaga kandi asiganwa ku bire yakoresha ibirenge gusa kubera ko byari ikibazo ko nimukwiriye umwe mu bantu baheruka kwegukana marato ebyiri olympique yikurikiranya muri 60 no muri 64 yaje gukora impanuka rero isa n'imuhungabanyije cyane mangiriza ubuzima ingaruka z'iyo mpanuka nezo zaje kumuhitana ariko impanuka yaba yarikoze tariki 20 werurwe muri 69 turaza kubigarukaho mu buzima bwe tuza kugerageza gupfundikanya mu minota nk'icumi kuko ngo umuntu aba ubuzima bunini amateka maremare yaba ari menshi cyane n'abandi bagize za anniversaire nka Jesper Olsen turamugarukaho ni umwe mu bantu batanu bagerageje binabahira gutsinda penaliti bayihererekanyije umupira w'amaguru yifatanyije n'uwitwa Van Cruyff biriya Messi yakoze mu mwaka wa 2019 abantu bakifata nk'igitangaza Serie A na Pires barabigerageje ntibyakunda turaze ku iyo turebye nk'uyu muntu duhita tureba n'abandi baba barakoze ibijya gusa nabyo bamwe birahira abandi ntibahira ariko iby'ingenzi byari bikomeye n'abitwa ba Torres turabagarukaho hari umugabo watabarutse ku munsi nk'uyu 1990 yitwa Lev Yashin ni umunyi Soviete
waravutse mu 1999 ariko atabaruka ku munsi nk'uyu mu 1990. Rev Yasin akaba yari we munyezamu w'ibihe byose amateka ruhago kuko ni nawe rukumbi wo gukanya wa mupira bita Ballon d'Or. Batanga buri mwaka bavuga ku muntu wahize abandi. Akenshi harirwa na barutayizamu cyangwa se bakinyeho hagati. Eto buri muzamu cyangwa se umudefensi witwaye tuba tu abari umuhanganye. Umunyezamu w'ibara ewa nibindi bindi. Yes ibyo byose rero urumva ko ni byinshi tuza kuganira aho ko turaza no kuganira no mu yitwa mugabo mugabo John. Mugabo John aho zarinde. Bundi tumwite pastor, ni pastor mugabo John. Ariko iki kigano ntabwo ari kiyobokamana, ni ikigano cya sport. Impamvu tumuzanyemo nuko yahoze ari team manager w'ikipe ya Traco itakiriho. Yakinaga champion w'u Rwanda ndetse twarana na Sekafa Kagame Cup yabereye mu gihugu cya Sudan. Uyu mugabo rero aratubwira dusangiza ubwo buzima yabayemo muri sport cyane cyane asa nkatwereka inzira y'umwijima. Igice hishe cya cya sport babagamo cyane cyane kirimo amarozi n'ibindi byose araza kudusangiza mu kigenyo cy'inota igera kuri 30. Ubasigari pasteri ubundi pasteri kose arigisha ngibyo rero ubwo n'abafatanyikorwa bacu barimo nka Airtel muri gahunda zitandukanye yo uyu munsi twibandaho ni mirongo yose pack aricyo gisubizo twese twari turindiriye kugira ngo tubashe guhamagarana imirongo yose kandi tudahenzwe. Ushobora kugura iyo munsi yo uguze tube nk'iyo munsi ya 200 izageza ejo nk'iki gihe bakuye iminota nka 35 kuri Airtel na 35 guhamagara indi mirongo n'umubare w'amamesaje angana gutyo. Hari rero ni y'ijana y'ijana 50 hari iyo ni umunsi hari icyumweru hari y'ukwezi biterwa n'ubushobozi bwawe w'icyo ukora kandi akanyenyeri 255 akanyenyeri 3 urwego uhitemo paki y'imirongo yose ikunogeye biva ku gitero dore umurongo imukira kuri Airtel wo n'umurongo wizewe. Turi kumwe kandi na gahunda ya Horani Toto tugezweho n'ikigo cy'igihugu gishinzwe guteza imbere ubuhinzi n'ubworozi rabu bafatanya n'uriya mushinga wa Rwanda Dairy Development Project batubwira ati Horani Toto. Nuko twibutse urebye ibyiza byo kunywa amata banadukangura kudasiba na rimwe kunywa amata. Bona twibutse urugero rw'amata umuntu akenera ku munsi ko ari igikombe cy'amata kimwe ku muntu ku munsi. Bona twibutse kandi ko umwana utanywa amata ashobora kugwingira mu bwenge abantu ntibabibone. Yes n'abandi bafatanya ikorwa bacu nka Bricotech iri ni iduka niryo ritunze ibikoresho biva mu Butaliyani byaba ibyo mu nzu n'iby'ubwubatsi nk'amakaro, amaforeza, amakabure, amatara, amarobine n'ibindi. Nibikoresho nk'amamashini afura, amamashini y'ibyombo, amamashini akora amagaraso n'ibindi bitandukanye. N'abandi bafatanya ikorwa muri iki kigano baza kuba ari benshi, dutangire twifuriza nk'ibisanzwe abantu bageze anniversaire baba ari benshi, abo tugiye tuzi baba sportif, badukurikiye nka Mudenge Roxane, hari abitwa Natasha Furaha, hakaba hari abakobwa babiri b'impanga bitwa ba Mwanga Cucu, ariko umwe yitwa Lise, undi yitwa Line, bageze anniversaire, hari Muhanika Geoffrey, ba Pierre Bayiringire, Mukamugema Belancire, Mugiraneza James witwa Chris Ngabo, Musare Paradis, hari Nsengiyumva Innocent, Lionel Karangwa, Ntambara Joseph witwa Kayigamba Fizo, na muri hano Elias bavutse 20 Werurwe, sinzi hari undi uzi kugira ngo umukunzi wacu bavutse umunsi ntawe ngewe nzi nabo ngabo ubwo turaza kuba tu gana no kubandi wa sportif wakomoza gano mukana gatoshye. Yes. Tudatinze mu makonere kaduhe ikaze abavandimwe ba sportif bari hano muri studio. Wavuze ko ari Kansime Julius Kagarama ndetse na Vice Chancellor ariko byita. Na Vice Chancellor. Mujye mutusobanura ahubwo iyo titre kuki bayita gutyo. Atari Chancellor ahubwo wendaza ku Vice kandi ari umuyobozi mukuru araza kubitubwira bose n'aba sportif baje mu mukino wa volleyball muri kadri y'amatora ateganyijwe muri weekend itaha ubwo ni kimwe rukimwe kiri imbere. Dutangire tubashimira by the way kuko kuyobora sport ubusanzwe answa ni umutwaro ni umuzigo utaba woroshye kuko ugomba kuba accountable kuri benshi nubwo ngo hari abo ugomba guha ibisobanuro bamwe muri ku rwego rumwe abandi urengeje abakurengeje ariko urumva ko ni umutwaro ubundi answa kugira ngo bizemo bisaba kuba ari umuhamagaro. Rero bari hano muri studio kuko bumva ko ibyo bintu babishobora bakazamura umukino wa volleyball. Bafite amateka maremare kandi Simon Muzigi ari umukinnyi muri kaminuza y'u Rwanda ariko bigendera bitwibwira reka turebe duhereho kuko atwibwire muri make nawe uzaba head inzi komite izatorwa. Ariko njye mbona basura kuzatorwa nkurikije ngo haryabaye reka tubaze nta guha wa mugani reka tubaze mu ikaze ikaze kuri titiri. Murakoze cyane nagira ngo nanjye mbashimire shimire City Radio ko yaduhaye platform yo kugira ngo tuze tuganire tuvuge imigabo n'imigambi dufitiye umuryango wacu wa volleyball. Nk'uko mwabivuze nitwa Kansime Kagarama Julius, nkaba ndi umukunzi wa volleyball, nkaba nyimazemo igihe kinini, nkaba narayikinnye ndetse naranayipromotinze cyane mu ntara y'Iburasirazuba aho nakoreye nkimara kuva muri kaminuza. So ubu none
yego nabaye burugumestiri nabaye meya nabaye nakoze mu nzego zibanze so icyo gihe rero nyine nibyo navuga yuko nayi promotinze kuko nari mfite opportunity yo kugira ngo ndebe abana babishoboye ndetse ndebe n'umutozo ubikwiye kuko harabo twafatanyaga cyane cyane mu musore bite Eugene ubu ngubu gukorera muri St. Roy's so ubwo rero nkuko mwambiye ko navuga brief introduction ndumva nicyo navuga hanyuma nkaba nsoza mvuga yuko je na team turi kumwe turifuza kuyobora federasiyo ya volleyball kugira ngo ibyiza byinshi tubafitiye tuza kubabwira tuzabona uko twabigeza ku banyamuryango kandi tuyiteza imbere Jules ari cyo kumuje ko mwashinga volley volley mwakinye ryari heshe je natangiye gukina volleyball mu mashuri yisumbuye ariko nayigiye i Bugande noneho kuva muri 95 kugera muri 99 ndi muri kaminuza y'u Rwanda nakinaga mu ikipe ya mbere ya kaminuza kandi yakinaga mu kicuro cy'ambere yeah ubwo byumvikane ko kariyeri yanyu ari muri kaminuza y'u Rwanda yego hanyuma ibijyanye no mu buyobozi bwa ambassador Karabaranga bari abafaire n'abandi benshi ambassador Karabaranga professor Ryambabaje Lafaire colonel Patrice Rugambwa ba Karekezi Michel ubwo asigari utari mu kasere muhanga cyane cyane bo bose twarakinanaga hanyuma mu bijyanye n'ubuyobozi bwa vore kuko ntago bashye muri vore byo mwabyinjiye muri ryari nyuma yo ndayiko musoje kaminuza no mu bintu mu nzego z'ubuyobozi bw'ibanze ya dusoje kaminuza nkuko nababwiye nagiye gukorera mu nzego z'ibanze nagiriwe icyizere inama ya ministeri ntuma kujya kuyobora Kayonza nka burugumestiri nyuma yaho dukomeza gukora reform zagendaga nza kuba meya wa Kigarama nza kujya Ngoma hanyuma nyuma yaho manda irangiza ko ari manda ebyiri nza gusubira i Kigali nyine nsubiye i Kigali muri 2013 team yari ihari yansabye ko twajyanamo tukayobora volleyball nari nyimazemo nayo manda ebyiri ndi vice president wa mbere so ubwo navuga yuko ari ukuva muri 2013 kugeza uyu munsi ubwo n'imyaka igera ku yaba ari umunani ku bijyanye na volley wenda kuri introduction ngira ngo sinzi watunyuze hanyuma ubwo reka tunahe ikaze vice chancellor wa ITB amazina tutwagarutseho Dr. Kabera Kaza urakoze cyane nkuko mubivuze nitwa Dr. Kabera Kariste nkaba ndi Vice Chancellor wa University of Tourism Technology and Business Studies bita UTB nkaba ndi kuri uwo mwanya kuva muri 2007 ishingwa kugeza ubu hanyuma mu mateka ya voleyo ngira ngo ninjiye mu buyobozi bwa volleyball kuva muri 2016 ninjiyemo ndi umuyobozi wungirije muri General Assembly inteko rusange iyobora volleyball nyuma perezida aza kwegura yeguye mbari njyuba perezida manda inarangiye ndayisoza iyo manda irangiye banurira nanone kuba perezida kugeza uyu munsi abantu bwo kugira ngo mubayobore neza inteko rusange na komite ubwo nyine inteko rusange ibishinzwe iki muri rusange umumaro wacyo urakoze cyane umurimo w'inteko rusange mu by'ukuri ni ukuyobora inteko rusange nirwo rwego rukuru rwa FRVB rukagira inama executive mu mikorere yabo ya buri munsi urebye niyo mirimo ibiri ihari ni ukuyobora inama ndetse no kujya inama mu gihe habaye inteko rusange ni nabo bemeza amategeko ni nabo bemeza ibyemezwa byose mu nteko rusange biba byemejwe binyuze mu nteko rusange ya volleyball aba sportifu rwo muri rusange batarabo mu mindani muri volley bo bakubona hanini ku kibuga kuvino y'ikipe ya UTB yazaho inakomeye mu badamu niyo ya mbere imaze igihe itayegayezwa mu bagabo naho iri kukubona n'izarege na gisagara imyaka imaze kuba nk'ingahe yikurikiranya ubu na peri yageze mu gishyira muri nayo ikati bare ariko ikigaragara cyo nuko UTB wiramutse ufatanyije kuri igenda zombi kugira ngo wayiha amanota ya mbere muri no mukino wa volleyball niho rero abantu benshi bakubona hariya cyane ubwo babarebera inyuma bo ku kibuga tukaba rero tubaha ikaze ariko arakamu yari yabajijeho nkatwe tuba twibaza ngo vice chancellor kuki batari chancellor wuzuye ntabwo twabisobanuye ntabwo benshi babyumva ya urakoze cyane buriya imiyobore ya kaminuza itandukanye n'ibindi ubundi umuyobozi mukuru wa kaminuza
yitwa vice chancellor ariko hejuru haba ari uwitwa chancellor chancellor rero aba ari umuntu mu byukuri uri protocolel niko nabivuga umuntu uri hejuru abafite ibintu bibiri mu nshingano ze no gutanga za diplome za degree ndetse no gutangiza inama iba rimwe mu mwaka ifungura amashuri academic year umwaka w'amashuri nibyo bintu bibiri bagomba gukora ariko ushinzwe imirimo umunsi ku wundi bamwita vice chancellor niko structure za kaminuza iteye bijyanye no kwitegekuriza ishyiraho rimeze hanyuma hari ikindi mwari muvuze konzwe muri ibyo bya UTB ibyo kuri UTB ndi mubayishinze bayitekereje tukayishinga guhera twayitekereje 2014 ariko itangira muri 2016 hatangira abahungu ikipe y'abahungu nayo imeze neza itwara neza kuko mu bikombe byose byakiniwe muri iki gihugu muri kuva muri 2016 ubu twibitseho hafi 60% byabyo mu gihe mu bagoreho ni 80% by'ibikombe bigaragaza rero uruhare rwa UTB volleyball teams mu iterambere rya volleyball isi n'ubuyobozi bwayo ari mwe mu bukuriye nibyo rwose ubwo rero duhereye kuri Kansime ariko twinjira muri programme mufite n'icyo kubera iki yitimu twabonye kuko ariyo kuko ariyo wagiye uhitamo president kabangira ngo tanyiza araza kuyitwibutsa cyangwa se nawe wayitwibutsa abayigize ko nawe ukunze kubona mbona ni Dr. Kanakanaka Dr. Kana tavuga se iyi ko ari ubu ntabwo arimo no gukanga abadikteri gusa muri committee hazi ko ari byo murakoze cyane iyi timu kugira ngo nyitekerezeho ntabwo nayitekerejeho jyewe genyine ubundi gihe kamera yanjye ntabwo njya nkora genyine nda consulting iyi timu rero mpereye kuri Dr. Kariste Kabera ibikorwa byo murabyumva muri volleyball aho ndibwira ko impamvu mwe murayisubiza ntabwo nakwirwa njya kwisobanura dufite Dr. Emmanuel Kamana Dr. Emmanuel Kamana ariko niwe wakinaga mu masatara yahereye muri Petit Seminaire Kamana se niwe nzi Dr. Kamana wabwiga ku seminaire ku Karubanda niwe uzi wakinaga volleyball ndamuzi so yabaye muri volleyball arayikunda kuko nubu ni generation imwe yabitwa ba Claude bashobora ko baraniganaga nubu bakinanaga n'abamanzi inshuti ishari gutyo nta bose ni abantu bakinanye kandi ni umuntu uba hafi ya volleyball ni umuntu usanzwe ijya inama ni umuntu ubikunza burya ni byiza ko ukorana n'umuntu ugakorana n'umuntu ukunda ikintu kandi wakibayemo kuva kiri muto yakugeza muri iki gihe n'ubu ngubu ni umujyanama muri platform z'inyinshi za volleyball akaba ari Dr. Emmanuel Kamara Dr. Bernard Ndayambaje nawe n'umwarimu muri kaminuza sinanavuze ko Kamana nyine ari umwarimu muri kaminuza Dr. Ndayambaje nawe yakinye volleyball mu masata ni umuntu wayibayemo ni umuntu uyikunda tuba turi kumwe imikino yabaye araza ajya inama arayikunda aba hari igihe cyose so kuba rero wenda bafite izo titire za Dr. zijyanye n'ubundi n'ibikorwa byiza bakoze mu kugira ngo bige bashobore no kuzana ubumenyi mu mashuri ntabwo rwose hari benshi nyine koko nk'uko bivuze bati iyi kipe y'abadokteri se bagiye kwigisha cyangwa bakajya kuvura hari n'abibwira ko ari abadokteri muri human medicine ariko ni abadokteri ni PhD mu byo bize kandi batanga n'ubumenyi mu mashuri unoroye muri iki gihe rero impamvu nyine nkabwira ko harimo no kubona consultation zihagije murabona ko iyo bijya icyo bishyira nuko mu mashuri ariho imikino yose ikomoka twigeze kugira imikino ya kaminuza ugasanga muri kaminuza harimo ikipe ikomeye ihangana ku ruhando mpuzamahanga ariko muri iki gihe nuko bigenda bigabanuka kuba rero hari n'iyo chance yuko dufite abarimu muri kaminuza bakunda volleyball noneho dufite n'amahirwe Professeur Ryambaje yaje kuyobora yarayikinnye njye mbona ari igisubizo maze byinshi umuryango wa volleyball wari ukeneye kugira ngo ibyo bakeneye bigere kuba bishinzwe so nuko rero dufite aba docteur ariko dufite n'umudamu bita Karigirwa Grace nawe yakinye mu ikipe ya Ruhango aza gukina muri APR igihe kinini cyane ndetse n'ubu ngubu aba hafi umukino wa volleyball iyo niyo timu dufite cyane ariko ubwo wenda mvuze iri ku rwego rwa executive ariko nagira ngo mbabwire ko na General Assembly nawe Perezida wa REG ariwe Zawadi nawe ni umuntu duhura tuganira kandi twumvikana kuri gahunda zose turimo dukora nawe yasa nk'aho ari kuri timu yanyu
bivuze rero ke ni kurundi rwego ariko burya nawe ni umuntu tuba twagiye inama tuba twaganiriye tuba twavuganye ibintu byose bishoboka kugira ngo turebe ko dushobora gushyira volleyball ku rwego twifuza so iyo rero niyo timu dukorana kandi rwose ntabwo mfite impungenge ko abanyamuryango nibabona ko ariyo kipe ikwiye gusubiza ibintu ku murongo cyangwa se kubitunganya ikabigeza ku rwego ruri hejuru y'urwo volleyball yari iriho nzi neza ko bazabatibeshe ikindi ngira ngo namwongereraho muri uku gukora itimu ishoboye kandi ishobotse ifite n'iki ishaka kugeraho hari ubunararibonye bwinshi abantu bari muri ikipe bazazana urebye uko volleyball iteye na politiki ya siporo muri rusange irahera ku mashuri igashingira ku turere igashingira no mu bigo bishoboye bishobora gushyiraho amakipe nuko rero twubatse iyo timu urebye kansime yakubwiye ko afite ubunararibonye mu buyobozi bw'inzego z'ibanze nanjye ubwanjye ndi vice perezida w'inama njyanama y'akarere ka Kirehe ndetse unarebye na perezida wa rege mu bigo bizamura volleyball uko gushyira hamwe niko twifuza ko kwateza imbere volleyball muri iyi myaka iri imbere ariko hari ahantu hagisa nk'aho harimo nona byita nk'igihanga cyane cyane muri volleyball mwabivuze ko volleyball n'umukino urubakiye ahanini ku mashuri ariko mu gihe nk'imyaka ingahe ishize twagiye tubibura ari za buruse zajyaga muri za kaminuza ariya mashuri yabaga aremereye cyane ukabona ari nk'amashuri ya elite muri uyu mukino byose bisa nk'ibyagiye bikendera sinzi icyo kintu mwaragitekerejeho nacyo cyane rwose ya ni muri uwo murongo nk'uko ubona iyi team ari team ifata impande zose z'abagize umuryango wa volleyball koko nk'uko mubizi iyo umunyeshuri baga afite impano byabaga byoroshye kugira ngo ushobore kubona buruse ariko hari ababitangiye nk'ubu uyu munsi duhereye kuri Dr. Kabera nzi ko UTB abakinnyi bose bayikinira ndetse n'abandi bayikunda bari hafi bagira buruse kandi baraza bakiga bakagira ubwo bumenyi so ni muri urwo rwego rero ni bya bintu bavuga umwera uturutse bukuru uzakwira n'ahandi hose abantekereza ko icyo rwose ni kimwe mu kizabonera igisubizo mu gihe aba badoteri bakomeza gutekereza ngo ni ugukanga ntabwo ari ugukanga ntabwo rwose ari ugukanga ni abantu babaye muri volleyball ni abantu bazi icyo gukora ni n'abantu bafite ku mutima kandi bazajya inama kugira ngo irusheho kugenda neza kuko abanyamuryango bayo babyifuza ariko naho nahita nanahera nibaza ubundi mbere uko turabona gahunda mufite nyirizina ubundi uko byari bimeze murabinenga murabona ari he hantu bitagenda muvuga muti ahangaha niho twebwe dushaka ko ivoriva ku rwego ikajya ku rundi ubundi ntabwo ikigamijwe ari ukunenga ibitaragenze neza ahubwo ikigamijwe focus dufite ni ukugira ngo twubakire ku byiza bihari kugira ngo turusheho kwigeza ku rwego ruri hejuru umuntu akoresha imbaraga ze agakoresha ubumenyi afite ariko ahagejeje avaho abandi bagakomereza aho ngaho ntabwo rero ubu none ahangaha icyo tugamije ari ukugira ngo tunenge ibitaragenze neza ahubwo ni ukwibakira ku bihari no gufata experience ku byaba bitaragenze neza hanyuma tukarushaho kubishyira ku murongo muzima uzaba ubereye abanyamuryango bose ndetse uzatuma volleyball igera ku rundi rwego reka mwunganire wenda reka mwunganire mu by'ukuri kujya gufata gahunda nk'iyi twarabanje dukora isesengura isesengura rya volleyball tureba ahari intege nke tureba ahari imbaraga tureba ahakenewe izindi mbaraga ziyongeraho tureba ndetse n'ibyatuma volleyball idatera imbere ariko noneho tumaze kubibona byose turavuga tuti ahangaha dufite ibyo twakongeramo kugira ngo umukino utere imbere iyo urebye rero nka volleyball muri iki gihe muri iyi myaka nk'itatu ine ishize ubona ikijyanye n'amarushanwa cyarabaye gike cyane ubona ikijyanye no kohereza abakinnyi bakina hanze ba professionals nabo baragabanutse ku rwego rwo hejuru ureba ikijyanye no guteza imbere za centre d'excellence kuzamura andi makipe akaba menshi ukareba na politiki ubu igezweho aho volleyball ishobora kugira icyo yinjiriza umuntu ikamutunga ikaba yanamubeshaho ikaba business ibyo byose rero tubishingiyeho twasanze hari ibyo twashyiramo imbaraga hari icyo
ndetse hari n'ikijyanye n'abaterankunga muri uwo mukino nacyo ubona baragabanutse tukibwira rero yuko iki ari cyo gihe kandi tubifite turakeka yuko tubifitiye ubushobozi n'imbaraga zo kuba twabishyiramo imbaraga zirenzeho tukongera amarushanwa haba mu gihugu haba no hanze ariko ibyo byose bigahera mu myaka yo hasi ku bana bakiri bato under ages competitions hanyuma izo competitions zikazatubyarira ya matarenta azamuka muri senior ayo rero ibyo tubyubakiyeho tugakora ububanyi n'ibindi bihugu twagira ama competition menshi tukayaparticipamo tukabishakira ubushobozi mu baterankunga mu bafatanyabikorwa nabo bisanga muri bwa buyobozi bubaha agaciro ikindi hari no guhuza no kugira iyi family ya volleyball abantu bagahura bagakunda umukino bakaba ari nabo babutera imbere bawuteza imbere ibyo rero wagiye ubona muri iyi myaka ishize ubwo bumwe yo kugushyira hamwe kugukorera hamwe kugupangira hamwe kwaragiye kuba guke ugereranije nuko abantu babyifuza reka ko ibyo byose navuze twabifokasinzeho muri programu zacu muri manifesto yacu ku buryo twibwira yuko tuzabyubakiraho mu kugira ngo volleyball ive ku rwego iriho ije ku rwego rwisumbuyeho ukompitinga ari mu gihugu ari no hanze siko ibyo wasubije transfer bita kuko nkabyo kansimi yatangiye atubwira ati twaricaye tonza dutekereza kuri iyi team kuko urumva umugeni ari ntanyuzwe ni gisubizo yarampaye kansimi nzi umva unyuzwe ariko hari ikintu Dr. Kabera akomojeho kijyanye nuko wenda mu hashize nyine hatagiye hamwe kushyira hamwe no kumvikana byanatumye nyine n'ibyo byose bashaka kugeraho byazaba nyine byazakurwa kugira ngo n'ubundi vore itere imbere ubwo neta mbaza kansimi n'ubundi abaye muri manda ebyiri ziheruka yaba ino ivuyeho igiye isoza manda ndetse niyo yabanje gustave cyane cyane kandi nibande kuri niheruka byagiye bivugwa ko nyine atagiye hamwe kumvikana ibiki n'ibiki byagiye bivugwa ari nayo mpamvu wenda bishoboka ko hari n'ibya bitaragezweho ko itimu itumvikana kenshi na kenshi ntabwo ba resisi ibyo bintu byaba ari byo nimba ari byo se ubu mwamwizera abantu wenda ko bizagenda neza ubu ngubu wenda cyangwa se mwabazi kubona aho bipfira ubu nk'uko nababwiye hari hari ibyabaye ubu none aha ngaha ntari buze gukora bira ya performance ya manda irangiye ariko muri ibyo byabaye harimo amasomo abantu bigiyemo ari nayo twicaye tugashyira hasi tukareba ya mirongo tugomba kugenda igomba kugenga imikorere yacu ni iyihe ntabwo ndi buvuge ngo numvikanaga na kanaka cyangwa se numvikanaga na kanaka ariko aho n'ubundi n'abasanzwe n'abavukana hari igihe badahuza ku kintu ariko ntibibura ko bakorana so muri iyo mikoranire rero twabaga dufite yatumaga habamo checks and balance burya si na byiza yuko abantu bose wagira ngo ni nko mu rusengero ngo twese tuvuze ikintu tukigendeye ariko icyo nshaka kubabwira ni uko iyo kutumvikana kubaye kunini cyane ibintu byinshi birahadindira nkaba rero ntari buze gusubira muri byose yuko abantu bumvikanaga cyangwa batumvikanaga ahubwo turebe ni ibiki ubwo niho rero dushaka ubundi bwo muri ibyo byose hari ibyo vice chancellor adusobanuriye kandi byumvikana bijyanye n'ibyo niwe adusobanuriye n'uburyo mwubatse team n'iki ndetse muvuga ko volleyball mugiye kuyizamura aha rero niho umuvoleyeri dukurikiye cyangwa se umukunzi w'iyo mukino ni ikintu vice chancellor atakomojeho yabivuze ko kumva challenge zirahari n'izo mbago n'iki n'imbogamizi zihari byo mushaka kuzamura ariko nk'ikijyanye n'abafana ntabwo yagikomojeho kandi nacyo kirahari bisa nk'aho mwabyemeye mutabyemeye ariko nk'ubu mwe na basket musa naho muhanganiye abaturage kandi hari igihe cyageze basket bivuge neza basket isa nk'iri hejuru n'ubu ngubu kuko si imyanya ko vore yakinirwa muri kigali ariko n'ubwo wenda bitajya bikunda ngo ibone abafana nk'abo basket ibona kuri iki gihe ibyo byose ni ikintu muri kugira ubwo turi kwibaza gahunda muzaniyo umuntu wa vore kugira ngo nk'umuntu wenda ari uzatora cyangwa se abantu bazohereza bavuga ati nyamara koko iriya komite iyobowe na kansimi ari kumwe n'aba vice chancellor ari kumwe n'aba dogiteri Kamana ari kumwe n'aba bano bakarigirwa bose iriya niyo igomba kuba ituyobora inovore muri iki gihe cy'imyaka ine iri imbere irasaba rero gahunda yaba yumvikana ariyo yihe turagira ngo muyisobanure murakoze cyane dufite imirongo migari itanu tuzagenderaho ngiye kunyuraho ariko umwanya nituba tubafite tugenda tuvuga kuri buri wese umurongo wa mbere ni ikijyanye n'imiyoborere myiza umurongo wa kabiri ni uguha imbaraga abatirete binyuze muri bana batoya muri talent detection ukagera kuba juniors ukagera kuri elite
ikindi cya gatatu ni ikintu cy'ingenzi kijyanye no gufatanya neza n'abafatanyabikorwa bacu tugashaka abandi ndetse nabo dufite tukakorana nabo neza ikindi gikurikira murabizi neza ko Ministeri ya Sport yashyizeho gahunda ya sport ivuguruye tuzafatanya n'inzego zose ngira ngo Dr. Kabera abikomojeho ari inzego z'uturere ari MINEDIC ari Ministeri ya Sport ibifite mu nshingano abose tuzakorana kugira ngo ya politiki ya sport cyane cyane birebana na volleyball tubishyire mu murongo uko bikwiye hanyuma ikindi ari nacyo cyanyuma ibintu byose tugomba kubikora kinyamwuga nkuko mubizi muri iki gihe ntabwo sport iri ya sport yo kera twakinaga yo kugira ngo abantu bishime birangirira aho ngaho ni sport umukinnyi ni sport uyikoramo igomba kumugirira akamaro ikamutungira umuryango nawe ikamugeza ku rundi rwego ibyo bintu ko ari bitanu nibyo twibanzeho ubwo ngubwo niba hari umwanya turagenda kubanya na Dr. Kabera mpereye ku kimiyoborere myiza murabizi ko umutwe nicyo kintu kibanze iyo umutwe utameze neza n'ibindi bice by'umubiri byose birononekara gahunda y'imiyoborere myiza dufite ni gahunda izatanga urubuga ku bantu bose bafite abahuriye na volleyball ubu none aha ngaha dufite urutonde twarenje gushyira hagaragara ruriho abantu barenga 200 n'abandi babaye muri volleyball bamwe ni abayobozi abandi bari mu nzego bayobora ibigo byabo abandi bakora mu buyobozi bwite bwa leta abandi bakora hirya no hino abo bantu bose buri gikiza cya volleyball nuko umuntu wayikinnye ayihorana ku mutima abo bantu turashaka gushyiraho urubuga rutuma ibitekerezo byabo ari byo bizahabwa priority kugira ngo tugire iterambere rirambye rya volleyball uko bizakorwa n'ukuye hari generations bagiye barimo ameza nicayeho ntabwo ariyo meza umuntu urangije kaminuza mu myaka ibiri ishize aba yicayeho ariko izo platforms bahuriraho zizajya tubakorera urubuga rutuma ibitekerezo byabo tubyakira muri uko kubyakira tukabikira hamwe ndetse byaba ngombwa dukeneye ko badufasha kuko niyo nibwo bukungu bwa volleyball umuntu natanga igitekerezo kugira ngo agishyirwe mu bikorwa azabwi banze kugira ngo acyakire ndetse akigeze aho kigomba kugera bivuze rero urwo rubuga kiri mu byibanze mu miyoborere myiza kandi kiri mu bizatuma bya migendekere myiza na bya bindi bivuga ngo harimo kutumvikana n'ibiki bizarangira ngo ko buri wese azaba yibona mu iterambere rya volleyball ikindi ni uko iyo tuvuze ngo tuzaha imbaraga abakinnyi bizahera muri talent detection u Rwanda rufite abana benshi bazi gukina volleyball banayigerageje ku rwego ruciriritse ruri hasi ariko bakeneye umutoza kugira ngo abereke umurongo muzima abo bana ubu none angaye umaze kurebaho performance nziza y'u Rwanda muri volleyball iri muri under ages ni ukwita kuri ba bana kugira ngo ba bana bazavemo senior team ishoboka kugira ngo ihangane n'andi makipe ku ruhando mpuzamahanga ndetse no ku rwego rwiza ubu none aha ngaha tuvugana abana b'abakobwa under 20 ubushize bakinye igikombe cy'isi baba yabakabiri ku rwego rwa Afurika murabizi ibintu bihugu byinshi byo muri West Africa bizana abantu bakuze ugasanga umuntu biragaragara ko agomba kuba ari n'umubyeyi yasize umwana yaje gukina ariko bakinaga n'abana b'imyaka 17-18 ariko bijyanye n'ubushobozi bafite barabatsinda bajya ku rwego rw'isi barakina n'ubu none aha ngaha barongeye baratumirwa ko nta yandi marushanwa yabaye ubu nanone mu bushobozi dusanzwe tugirana n'ababishinzwe na ministeri abo bana bazongera basubire mu gikombe cy'isi ntihazasubiremo abandi ko hari abarengeje imyaka 20 ariko hari abandi batuye barimo bategurwa kugira ngo bagende n'abahungu nabo nuko nguko bafite performance iri hejuru ukurikije n'iyindi icyo rero tugamije ni iki ni ukugira ngo duhereye kuri abo batoya tugende bajya muri ya marushanwa mu by'ukuri twemera ko yabaye makeya ariko muri ya mikorere nitumara kubona amarushanwa amaze kuba menshi nzi neza ko performance yabo na empowerment mu bikoresho izaboneka bitume tugenda dutera imbere ubwo nagira ngo ne gukomeza gusobanura byose ko nawe ko twabiteguye nka team na Dr. Kabera nawe afata umwanya asobanura indi ngingo cyangwa n'ukundi kose n'ibyo navuze bisubiremo turushaho kubiganira munatubaza mutubwira muti iki ngiki kizakorwa gite iki kizakorwa gite kugira ngo noneho n'abadukurikiye ndetse n'abanyamuryango bumve gahunda tubafitiye tunabasaba ko bazayishyigikira murakoze cyane niba nakomerezaho arakoze cyane Kansime ku buryo asobanuye mu by'ukuri ni programme dufite ni programme ndende itari ugutegura by'igihe gito ahubwo ni ugutegura by'igihe kirekire kugira ngo
niyo twajya no muri imanda manda izakurikiraho abantu bazubakire ku bintu bifatika byagezweho rero ibi byose biri gukorwa cyane cyane turishimira yuko hagiho politike ya sporo ndetse na politike ya sporo mu mashuri ibyo ubwabyo biratanga icyizere ko tugomba kubona amakipe menshi haziyongera amakipe apiganwa kugira ngo competition izamure urwego duhereye kuri za underage iyi politike kandi ya sport iranavuga yuko buri karere kagomba kugira ikipe ndetse no mu murenge na buri murenge ibi ubwabyo biravuga yuko ari ikintu gikomeye cyane kizongera ya competition twavugaga kikanabona n'ubushobozi buturutse no mu turere ubwabyo ibi wabonaga ari bike ari abantu basohotsemo gusa bakabyiyemeza ariko ubu noneho hari politike yabyo ikindi cya kabiri nuko muri iyo politike bivuga yuko imikino igomba gushingira ku muco w'igihugu igomba gutuma imibereho myiza y'ababikora iba myiza ndetse igateza imbere n'ubukungu ari ubwo umukinnyi ku giti cye ndetse n'igihugu muri rusange ubwabyo birasobanura yuko ari gahunda ndende kandi igamije kwinjira muri wa muco wo kongera ibintu bituruka amafaranga aturuka mu mikino ibi rero turabijyamo muri urwo rwego ikindi cya kabiri yavuze iyo politike tuzayishyira imbere kandi tuganire n'inzego bireba kugira ngo dufatanye na technical team ziturutse muri FRVB zibashe gukurana n'ibyo bigo byo n'izo nzego zose ziri muri iyi mikino cyo kirimo tarakivaho vice chancellor no kuvuga ngo imbogamizi ya mbere ikunze kubaho no mu yindi mikino ubu natari volleyball wenda kubwa umwihariko nuko ari nk'igihe iyo politike yo kuyihari ko kudetecting ko kuzamura ariko byagirana abantu bagombye kuba bahishe niko bahiye bihagije hakabura n'umunyu w'ingenzi niko navuka abona nkabo uyu marushanwa mpuzamahanga tumvise ko ikipe itashobora nko kwitabira ko habuze amatike wenda y'indege cyangwa se gutanga n'igihe ariko reji nose nko muri vole ikipe y'igihugu yatumye imyaka 21 mu bagabo hari ubwo agiye mu misi mu mihere ikintu iheruka ntabwo agiyeyo kandi turayifite ubwo rero icyo kintu cyo mwaba mwaragitekerejeho kuko gishobora kuzabagonga iyo gahunda yose mugasanga byari bimeze neza biri ku murongo ariko ikicirwa n'akantu nk'ako ngako ku munota wanyu ngira ngo twanabisobanuye nabyo neza hari ubushobozi buzaya buturuka muri leta ariko turashaka kubaka fondasiyo ikomeye y'abafatanyabikorwa partnership icyo kiri ngira ngo ni ingingo yacu ya gatatu muri iyi manifesto yacu partnership n'abafatanyabikorwa kandi twatangiye no kubikoraho ntabwo tubu turi kubikoraho ubu ngubu twatangiye kubitekerezaho no kuganira n'abamwe twifuza ko bakwinjira muri iyi gahunda kuko ni hamwe mu hantu ntekereza ko na vore muri rusange nanjye reka mvuge ngo ndumuvoreye nanjye nyiba hafi nagiye niyo mukino nakunze kuba nkurikira nkiri muto ariko urebye nk'iyo tugiye nko kuvuga ukagiranye n'indi mikino usanga ariho hantu hari abafatanyabikorwa bake bameze rwose baremereye nk'amababa reka mvuge ngo ukurikije n'ahandi uko twumva amamiri ya za iki ubu usanga ari make cyane ku buryo ubu nibaze se n'abantu nuko volleyball hari igihe twavuze tuti nuko vole abayikina usanga bari bafite ubundi buzima babaye ugasanga arakina akora mu kigo kinini cyaratoza akora mu ambasade ya Amerika ariko avuga uti nk'ubu hadahari aba bantu byagenda gute reka nsubire kuri iki kintu cya partnership tugisobanureho cyane mbabwira ko cyane cyane birebana n'imiyoborere nibyo bigize ikintu kinini hari abafatanyabikorwa twari dufite na mbere hose bagiye bapuringa out ariko bapuringa out kubera iki ntabwo twabishyizemo imbaraga kugira ngo dukomeze tubashyire hafi yacu hari abandi bantu dufite nkuko nagiye mbivuga dufite urutonde rw'abantu bose bafite icyo bamariye volleyball ariko batigeze ba consulted ubu none aha ngaha tugamije kugira ngo twegere twicarane nabo ndetse naho dushobora kuba dufite ushobora kudukomangira ku biro runaka tujyane adukomangire kubera yuko azaba ashyira mu bikorwa cya gitekerezo cye ya gahunda ye nawe yavuze ati volleyball igomba kugenda muri ubu buryo impungenge rero nshaka kumara abanyamuryango ni uko twabitekerejeho twabihaye umwanya uhagije ubu none aha ngaha Dr. Kabera yaravuze ati twaranabitekereje ndetse n'abo tugomba kureba twatangiye kubareba bisobanuye n'iki rero yuko tuzakomeza
bigire no ku bandi kandi aya mikoro yakomeje kuba ikibazo mu mikino hafi yose muri rusange hari umutwaro tugomba kugabanyirizaho leta leta ifite byinshi ishyiremo amafaranga itekereza abanyarwanda ariko sport hari ibyo yakwikorera wa mutwaro leta ifite ukagenda ugabanuka bizaba rero mu bitekerezo tuzatanga bizava muri babantu tuzakorana bizava ku buryo tuzapackinga product dufite kugira ngo tuyigeze ku bafatanyabikorwa kuko nabo it's a win-win situation ndaguha ariko genda kuramo iki ikigomba kuvamo rero nicyo tugomba gufatanya twese tukicara ku meza tukavuga ati twebwe tugiye kwakira igikombe cy'isi cya beach volleyball icyo gikombe kizabera Rubavu dore amaradi ibitangazamakuru bizaba bihari nagira ngo kubera ko dufite ubwo bushobozi bwo kubyo bitangazamakuru bishobora kugaragara no hirya y'u Rwanda nimuze twicarane ese mwebwe uruhare rwanyu ruruye kugira ngo kino kintu kigende neza twarabitekereze dufite na team on board irimo itekereza ku bindi birenze n'ibindi tuvugiye aha ngaha kandi nzi neza yuko bizatanga umumaro bigatuma na bwa bukungu twifuza ko volleyball yabifite tubona ku buryo butagoranye cyane uko tuvuye kuri cyakintu cya mbere kimiyoborere tunavuye kujya partnership ubwo twasimbutse na partnership hari cyakabiri cyari cyari kijyanye ubwo na cyari cyo guha imbaraga abakinnyi bishingiye ku bana batoye bisa naho binajyanye n'uko bisa naho binajyanye ubwo nitwaza mu kanya gato wenda akikomozeho bo kana gisobanura dukurikiye tubanza gutaka ku gatoya gato cyane nakibaza tukaza mu kanya gato wenda tubikomerezaho ariko no dukurikiye ibitekerezo basanzwe bamenyereye ari uburyo bwa telefone ari uburyo bw'amamesaje inzira banyuramo haba kuri za Facebook gusa nabyutsa nimero bakoheza amamesaje nk'ibisanzwe ni 0-22-24-25-21 na 0-8-6-6-3-6-3-3 bandike mesaje ndetse n'umwanya wa telefone turaza kuba tuzifungura mu kanya gatoya ubwo abakunzi b'umukino wa volley ndetse n'abasportifu muri rusange muze kuba mwibariza ibibazo bano bagabo bari kwiyamariza kuba baya baba bayobozi ba federasiyo ya vole reka tuze mu kanya gatoya rero dukomeza nizaki twebwe nta competence dufite zo kuba twabibona kaci ni umukino wo gukirana kinyamwuga ugaragara nk'urusobe rw'urukuri iyo muzaga kureba Juvenal watitije umujyi wari umunyarwanda mwiza tuzamuhatanya na Apr na Lyon Sport umunyamahanga mwiza byanze bikunze tuzamubatanga ikintu cyose kugira ngo utsinde ntabwo ari ukujyamo gusa kandi ikibazo ni attitude iyo ukora ikintu utakizi neza kandi udafite umurava wo gushaka kukiga no kugikorera ukabikora usa nkaho wumva aho ubizi barimo rero twumva gahunda y'aba bagabo bashaka kuba bayobora volleyball bakumva bafite ingufu n'ubushobozi nk'uko babyitangarije uko bafata volley aho iri kuri urwego bakayizamura ku rundi rwa rwisumbuyeho kandi rwa kuba ari rwo rukenewe n'ubusanzwe barimo badusobanura kuri gahunda bafite twa tuvuye nko mu ngingo eshatu muri eshanu ubwo hasigaye ebyiri nabwo dushaka ko bazinyuramo ba kane yari iyihe ya kane yari ugufatanya na institutions zibishinzwe kugira ngo iyi politike ya sport yavugururwe ishyirwe mu bikorwa uko bikwiye bizakorwa gute rero uko bizakorwa impamvu wenda mwaba mugiye kuba wenda babaje ikibona akabaje ministeri kuno twari babaje PS ubwo yari araranga muri studio iriya politike isohoka twamaje n'ubundi zari zihari zanditse ntizabaye ubwo iyi ngiyo tuyizere ubwo noneho muri volleyball twizere ko gahunda zari zihari ingi nayo nshya uko irimo twagendera kuki tuyizera nagira ngo mbari impungenge nkuko twahoze tubivuga mbere turakorana n'inzego zose turimo turakorana na Federation ya Sports Scolaire kugira ngo iyi gahunda kuri component irebana na volleyball tubahe imirongo ishingiye aho twifuza ko volleyball igana iyo mirongo tuzatanga bazayifashisha kugira ngo sport mu mashuri cyane cyane birebana na volleyball bizanyure muri bya byifuzo byacu ikindi nuko n'ubusanzwe federasiyo ya volleyball igira gahunda y'ibikorwa byayo by'imyaka itanu muri iyo myaka itanu tukagenda dukuramo kimwe uyu mwaka turakoramo kimwe uyu mwaka noneho tukagenda tureba are we on track tukavuga turimo turi ku murongo muzima cyangwa ntabwo turi ku murongo muzima ariko bifatanye n'iyi politiki ya sport yavuguruwe ni ukuvuga ko ni ukureba ese muri politiki ya sport birasaba iki kuri kote ya volleyball ese iki bisaba kizagera gite mu mashuri ese turakorana dute na MINADIB ese turakorana dute n'inzego z'ibanze kuko hari politiki yo kugira ngo byibuze muri murenge habe hari ikikorwa remezo
kuri buri discipline iri muri ya politiki. Ni ukuvuga noneho niba Dr. Kabera ari umuyobozi w'inama njyanama y'akarere ka Kirehe wungirije ese iyo politiki kugira ngo igere muri Kirehe hari ikintu kirimo kigoranye azayitwara ndetse asobanure ibikenewe. Niba Kansime yarabaye mu nzego zibanze kumara imyaka 10 connection afite yo ingana iki ese twaturere yakoreyemo kugira ngo bigende gutyo birasaba iki ibintu byose bikorwa ni lobbying mu burezi mu bana bose dufite bari mu burezi nagira ngo mbabwire ko ubufatanye dufite no kuburyo twari twateguye ino team iyi politiki zakirwa mu bikorwa ku buryo butworoheye kuko abayobora sports scolaire turaziranye kandi nabo volleyball barayifite ya mikino ya feyasa volleyball itanzemo uwe musanzu kugira ngo tujye kwitegura guhangana n'ibigo byo muri ibihugu by'uburasirazuba twebwe muri volleyball duhagaze gute kugira ngo dufashe ya federation ya sports scolaire kugira ngo feyasa igende neza. Ibyo byose ni ibintu twatekerejeho twanarebye program nziza ishobora gutuma ibyo bitekereza abanyamuryango batanze igeraho bigomba kugera rwose turabifite kandi bizakora. So izo rero ni impungenge nabamara yuko ibirebana na volleyball muri police nshyashya yavuguruwe twiteguye gufatanya n'inzego zose dukorana kugira ngo bishobore gushyirwa mu bikorwa uko bikwiye. Transferasinzi nubwo yatwungana kuri icyo kintu hanini nakanisha none kubaka n'abakinnyi ariko muri kubivugaho ariko twumva kubaka abakinnyi bandi bo hasi bo kubaho ubumenyi bw'ibanze ariko kuri elite bigaragara ko kuva mu minsi yashize higeze kuza abanyabrazil tubona babikoze neza n'abantu barazamuka nyuma haza kuza na Paul Bitok naho hari ukuntu yari yaracyaje uko byashobokaga ariko nkuko mwatangiye bivuga abakinnyi bari bakomeye basa nk'aho barimo baracuka dusa nk'aho dufite generation y'abakinnyi benshi bari abahanga binagoye ko bapanga ikipe yabanzemo nko muri nationale ariko bose bamaze gusaza pe bona barimo bara badondotse bashizemo noneho ikibi bigaragaza nuko benshi bakinaga hanze bakaba baragarutse aho rero sinziho cyo muri kuhakora kuri programu yacu ya gatano harimo gukora ibintu kinyamwuga aho ngaho rero tuzakuza kubivuga tukabinononsora ariko ku kintu Regis yarakomojeho ati generation irimo irasaza nagira ngo mbamare impungenge ubu none aha ngaho ikipe ya APR y'abagabo ikinamo abana batari sinia ugereranyije n'andi makipe ariko niyo yatwaye igikombe bivuze ko uko generation zigenda zisimburana haba hari ba bana ahubwo politike hariyo dufite bitaweho gute ese si wa mwana utwaye igikombe none aha ngaho ukina muri APR akabaye umustari akabinakoreka ntatagire kumvikana n'umutoza aho rero hari uburyo tugomba kureba ese umukinnyi nka Gasongo uri masaza asigiye iki umwana muto ya murumuna we amusigiye ayahe mabwiriza amusigiye uwe murongo agomba kugeraho kugira ngo azagere ku rwego yagezeho ibyo byose bisaba za generation izo ndoze mvuga dutangira ko zigomba gukorana urwo none aha ngaha aho Flavier na Gasongo na mukunzi bicaye ntabwo ariho Prince na Rwahama n'ababana batoya bicaye ariko noneho cyakicaro cyabo gisigiye ikibari umuna babo icyo nicyo twifuza ngo gikwire aho kugira ngo abantu babonane nk'abahanganye ahubwo buri wese abone umuntu uko agomba kugira akamaro ya mumarira turatekereza rero ko uko bizakorwa n'ukuye hariyo politike yuko tugomba kwegera generation zose ko zabaye hari politike yo gufata abantu bose babaye hari ibyo nigeze gutangira kera nigeze kwactinga mu gihe gitoya ndi dutegereje ko hajyaho ubundi buyobozi ariko hari urubuga urwo twise ko ari X International X International zina abantu bakinnye umukino ari professionals ariko abo bantu urwo rubuga rwabo turukomeje bagira iyihe nama bari umuntu kugira ngo nabo bazagire hahandi bageze ibyo bintu rero tuzakomeza tubikoreshe kuko izo platforms zihari nizo zishobora gusiga ikindi kintu inyuma ikindi nkuko mwabibonye ndetse biri no muri politique hariho urubuga rw'abakinnyi hariho commission y'abatrete ndetse ishyigikiwe no muri komite olympique iyo commission y'abatrete inakuriwe n'umuvoreye bisobanuye ko nayo ntizifashishwa kugira ngo ya politike twifuza yo kwigaragara mu bakinnyi ese ndetse n'iyo komisiyo irasaba iki ubuyobozi ku byifuzo bijyanye n'abakinnyi iyo mikoranire myiza rero dufite icyizere gihagije yuko izatanga umusaruro bishobora kuba bitarimo bikorwa muri iki gihe kandi bishobora gutanga umusaruro mwiza cyane twibutse abadukurikiye ko turi kuganira ku matora ya volleyball ategerejwe mu mpera z'icyumweru gitaha hano muri studio tukaba turi kumwe na komite iramutse itsinze amatora yazaba iyobowe na Kansime
akaba Kansime Julius arazwi muri vore yivuze ndetse no mu bundi buzima busanzwe yabamo mu nzego zibanze n'ahandi akaba harimo kandi vice chancellor wa kaminuza ya UTB yitwa Dr. Kabera Karix nawe turi kumwe yaba vice president wa mbere baramutse batowe ari hano muri studio nawe hanyuma undi wenda udahari bagenzi bereka tumbanyiremo nabo kugira ngo tunaho umwanya vice chancellor cyaragiye kuvuga mu kanya gatoya yaba Dr. Kamana Emmanuel wa vice president wa kabiri bavuze ko nawe umuzi cyane rwose mu kino wa vore nawe ntago ari mushya kandi twanamubwiwe ibikorwa bye birivugira hanyuma undi yaba ari Dr. Ndayambaje Bernard wa umunyamabanga umunyamabanga w'ino komite mu gihe karigirwa grace yabo umubitsi w'ino komite muri ruhango n'umurapire ya ari interuro ari cyo yagiye kutuvuga ariko ari interuro yakoreshejwe muri cyo yongingo isa ni ya nyuma bavuga bati kubaka volleyball kinyamwuga ariko n'ubyumvise haba ari gute vice chancellor murakoze cyane mbere na mbere kanunganire ku byo Kansime yarasorijeho bijyanye na komisiyo y'abakinnyi ubu mu nteko rusange kimwe mu biri ku ngingo zizigwa harimo no kuvugurura amategeko twagenderagaho muri byo rero harimo no gushyiraho komisiyo y'abakinnyi nayo izaba itwunganira kugira ngo ibibazo by'abakinnyi byitabweho kuva bakiri bato no kugeza barangije iyo komisiyo nayo ifite ikindi zazana gishya mu miyoborere ya volleyball ariko tugarutse kuri ibi byo gushyiraho kurema professionalism umukino wa volleyball ibi bizatangira mu byukuri kuri ya mahiganwa ya marushanwa ahera mu bana muri under age mu bigo rero ari mu mashuri ndetse no mu turere no mu mirenge turashaka kujya inama yuko ayo makipe yajyaho uko byakora hakaba amarushanwa menshi abantu abana bakitoza guhiganwa bakiri bato muri ibyo byiciro byabo rero uko baza uko bahiganwa ni nako talent detection kuvuga ya matarenta y'abana bakiri bato aza uko agenda azamuka muri junior no muri ajya muri senior no muri elite buriya hazaba hari uruhererekane rw'abakinnyi beza bagenda bazamuka muri izo ages zigeze zitandukanye noneho ikindi twihaye muri professionalism nuko tugomba muri networking n'ibindi bihugu ndetse n'amashyirahamwe ayobora umukino wa volleyball ari muri Afurika ndetse no ku rwego rw'igihugu tugomba gushyira imbaraga muri iyo networking mpuzamahanga wo kugira ngo tubone ba bana bazamuka bafite amatarena turebe uko twabonaho baba bashobora kujya gukina hanze cyangwa se kuba kujya muri za stage hanze binyuze muri izo networking za binyuze muri za professional bodies z'umukino wa volleyball ibyo rero turabishyiramo imbaraga muri programu yacu dushyira imbaraga muri yo networking ikindi ni amahugurwa amahugurwa ku nzego zose amahugurwa ntabwo ari abakinnyi gusa kuko abakinnyi n'abatoza byo birumvikana amahugurwa ni buri munsi ariko n'abantu bayobora bayobora imikino ya volleyball nabo bagomba guhabwa amahugurwa ndetse bakagirana updates muri iri terambere ry'iyi manifesto twifuza ko yazashyirwa mu bikorwa hari amahugurwa y'abatoza hari amahugurwa y'abasifuzi kugira ngo umukino usifurwe ku buryo bwa kinyamwuga twongere n'abafite ubwo bushobozi bwo gusifura ari imipira ya hano ari n'imipira yo ku rwego mpuzamahanga ibyo rero byose turi kubishyiramo imbaraga kugira ngo wa mukino ya professionalism izamukire rimwe abantu bose bafite uruhare mu iterambere rya volleyball bose babone training zihagije training zo ku rwego rwo hejuru ku buryo banumva noneho na ya politique twifuza ko ishyirwa mu bikorwa ni naho rero twifuza ko professionalism igaragarira mu mikorere igaragarira mu miyoborere igaragarira no mu bantu b'intervenant muri iyi sport ibyo rero bizakorwa binyuze police irahari igisigaye no gushaka ubushobozi no gushaka abigisha abakora izo za training kugira ngo mu byukuri tufate umukino tuzamure ku rundi rwego rushobora gutanga umusaruro ufatika hanyuma ibyo byose ubwo wenda turaza kuba tunabigarukaho mu kanya gatoya ariko nanone ikindi kintu kimwe urumva ibyo byose mwabikoze neza bikanyuramo umusaruro wundi ni kuri equipe nationale mu buryo mwavuze byose ntabwo mwigeze mwibanda kuri equipe y'igihugu ubu navuga ko itameze neza isa nk'iyasubiye inyuma reje tutabise kuko maze iminsi nk'ejo bundi nagiye muri Champions League ya Afurika abereye mu Misiri ndeba amakipe agenda aza
ariko tukakwikira n'andi makuru ya volleyball uko ihagaze muri iyi minsi nabi natuvuze mu kanya byo kubona guhamya ko volley iyo mu Rwanda nzigeze kubi nko mu bihugu bine bya mbere tukino muri zone ya centre muri Afrika ubu no mu karere ni turaho 10 ntitwakandagiraho pe byagora ubwo ubu noneho hari bihugu byari bito cyane muri uno mukino nk'abagande ariko bazamutse ubu ni ikipe ntekereza ko turamutse duhuye inkuba zakwa zakwasa nta wamenye ko byarangira ariko yo ndebye abakinyo nk'abo batwa ba Okero n'abangombo n'abandi ari uwo nabonye ukina muri Galatasaray niho muheruka ari muri Champions League ariko se yari Okero ze kureba neza ukiri mutuya cyane aho rero nareba nk'amakipe abiri nabonye amakerebe mu Misiri y'abanyakenya iyitwa prisons niba ni zari zikomeye nuko ngo n'amakipe y'abarabu yari yatinye hareba ariko nkabona urwo rwego twigeze kuba tururiho cyangwa se twararurenzeho natwe rikubise nkaho twahanantutse habaye shiti ubwo binajyana byari twagarutse mu kanya gatoya turagira ngo mu kanya muze mu gihe cyo mu gahunda muyifitiye nyuma y'isaha turaje tumaze twije mu isaha yaho gato ya saa yine dufite amasegonda make ugenda twangira ku bafatanya ikorwa turi kumwe na K&M Sports iri ni iduka ricuruza ibikoresho bya siporo bivuye i Burayi bo barangura hari i Burayi mu nganda za Adidas za Elia za Puma he hose bakaba babikorera hari ahateganye na Hotel Okapi mu mujyi wa Kigali ku muhanda w'amabuye hari ibikoresho byose turi kumwe na Vodi ubwo ari na weekend abantu bajya banagasomaho nta mpamvu Vodi ni vodoka ivanze na inagi iri muri kaneti igura 1500 mu Rwanda arahageze yengerwa he mu Budage abayizana ni hope muri TDMI nabo bazana yitwa Mahu ikorana na Real Madrid iyi Mahu imaze imyaka 130 yengo urumva none inzoga ya mini ya iri muri kaneti abayikeneye rero kuyirangura cyangwa ikabageraho cyane cyane iyi Vodi niyo nabonye isa nkaho ari star imaze kugafata no guhamagara 0781 13 17 2022 tukaba kumwe kandi n'abitwa Credible Designs abo ngabo nibo bakora ama uniform yaba iy'ibigo yaba iy'aba security zaba zirankweto n'imikandara yabo yaba amahoteli abantu bakora mu bukerarugendo andi tubona ubuyobozi nk'aba security bijyanye n'ama uniform Credible Designs nibo babikora bakorera hara ku gakiriro ka Gisozi urenze kuri anyubako bita Adarwa winje muhanda w'igitaka no kuri metero 50 tubona icyapa cyanditseho Credible Design Limited nyuma y'isaha gato cyane tuhita tujya kuri iyo gahunda ufite ikipe hanyuma ariko n'abakunzi bavure bashaka kuduha ibitekerezo nabonye nka Patrick ni umukunzi bavure araza kuba twungana mu kanya gatoya turaza kumuha akanya kuri ku murongo wa telefone katwumvise nimba nk'ubikomeza mu kanya gato yereje tubijyanye n'ekipe nasiyonali mu kanya gato na Kansime yarabivuzeho avuga ko twakishimye umusaruro w'amakipe y'abatoya yacu u Rwanda kandi mu byiciro byombi muhungu n'abakobwa ariko ikintu kibabaje muri ekipe nasiyonali abo batugize cyangwa se abakinnyi tuvuga wenda bagize ekipe nasiyonali barimo baragenda bava muri kamvuge gutyo uhereye kuri kapiteni w'ekipe kugera ku bandi bose n'icyo babaje n'ubu ngubu ni uko nta baporofesiyoneli dufite ubu ngubu kugeza ubu ntibarenga babiri nimba ntibeshye ni bantu ba Wycliffe na ukina ntabwo ari benshi pe ubwo rero binajyana n'umusaruro w'ekipe nasiyonali hari ibyo mwavuze byiza cyane byatuma na vole yacu itera imbere ariko ikigenda ekipe nasiyonali ni iki muri kwitegura cyangwa se muteganyiriza kugira ngo twongere dusubire kuri rwa ruhando tuvuga tuti mu karere turayoboye binatuma no muri Afurika tujya muri bya bihugu bitatu cyangwa se bitanu bikomeye muri Afurika ya murakoze cyane ranking iheruka ku rwego rwa Afurika ekipe nasiyonali y'abahungu yari iri umwanya wa 11 ku rwego rw'isiro kuri 54 rwose ndemeranya namwe ko yasubiye inyuma kwigeze kuri ya gatanu ikigamijwe rero ubu ngubu ni uko nk'uko twavuze ngo duhere muri bya byiciro bitoya bya byiciro bitoya bize gukora cover up kuri ba bandi bakuze bagenda bavamo ni nayo mpamvu abana dufite ubu ngubu bakina professionalism na abana batatu hariho Martial hariho Diela hakabaho na Wycliffe abo ngabo ni cya cyiciro kiri munsi y'aba ngabo dufite bari sinia ariko gishobora kwifashishwa mu kugenda kiza ibicyuho icyo rero tugamije nk'uko twahoze tuvuga kimwe mu bituma ranking subira hasi na marushanwa makeya baba baritabiriye iyi kipe yitabiriye hakitabira amakipe 10 iyabaye ya nyuma kandi ishobora kuba u Rwanda rwayitsinda amaseta 3 kubusa u Rwanda ko rutitabiriye ruzi nyuma yabo so izo ni izindi mpamvu zihari zigaragaza yuko ranking yacu igenda isubira inyuma ariko nk'uko mwabonye muri politique dufite na amarushanwa menshi ashoboka aho buri ekipe iri eligible kuba yagenda igakina za participating uko participating uko bahura n'andi makipe niko bahura na challenges nyinshi niko bigiramo byinshi niko abatoza biga niko cya kintu cya professionalism twahoze tuvuga niho kigenda kizamukira nibuka rimwe turi muri Egypt
hari abascout abascout ntabwo bazaza ngo baze mu Rwanda igihe national team itari mikino ariko bazahurira hahanda amakipe yo muri Afrika yahuriye kugira ngo bagende batoranyamo abo bakeneye niba icyo gihe turi muri Egypt hari abana bacu bagera kuri batatu bagiye gukina hanze kubera iki nuko bari baparticipate ni kindi twaze tuvuga ni ya networking ubu none ahangaha ubuziti umuntu manager kanaka ajyana abanye abakinye kugira ngo bagende bajye gukina hanze ariko noneho tuzahurira hehe nawe either tuzamuhamagara dufata ifoto y'umukinyi ariko ifoto y'umukinyi na video ye bizagaragara kubera ko arimo adakina so nkabari iri impungenge nshaka kumara abanyamuryango nuko amarushanwa menshi u Rwanda ruzitabira nirwo ruzatuma na national team yacu irushaho gusubira mu myanya yari ifite ibyo rero tukaba tuvuga ati dufatanije n'abafatanyabikorwa dufatanije n'inzego zibishinzwe nka ministeri ya sport rwose yewe nshimira ko ubushobozi ifite igerageza kubukoresha kugira ngo amakipe ashobore gukora ibyo agomba gukora tuzakomeza tubegere tuzakomeza tuganire nabo ndetse tuzakomeza dukore na network ishobora gutuma baba scouts bashobora gufata umwanya bakaza no muri zone 5 nuko tujya tuyakira bakaba bakomeza bagatoranya mba abana bacu bashoboye nkuko n'ubundi bagenda tukagira umubare munini w'abashobora gukina kinyamwuga ahangaha iyi programu yanyu irasobanutse cyane ndetse ngira ngo kanyizo atora nanjye ntora twabatoye tugasigarana ikibazo kimwe cya kibazo kitese yaba ara marisha mugende yaba ari kwiyamamaza kuko nta muntu yamamaza nabe bize chancellor mwatubwije ko yaba ari kwiyamamaza ibi bintu bigeta bijye mu kabati abantu babize bakokovore uko tuyumvise tumva vore yanamaze kuyiprojecta muri gihe mu mutwe namaze kwihishusho ya vore yindi yahazaza nziza rwose isobanutse ariko se ni no mu bikorwa bizasa n'izi nyandiko cyangwa se nibyo muri kuvuga murakoze cyane ngira ngo tuza muri iki kiganiro twababwiye amateka yacu ibyo twakoze kugeza uyu munsi ibikorwa birivugira ntabwo rero ubu ngubu kwiyamamaza kwaba ari amareshya mugeni ahubwo dufite n'ingamba na strategy zo kubishyira mu bikorwa kandi nazo twazigaragaje turazanazigaragaza no mu byiciro tugenda tuganira nabyo ndetse tuzabigaragaza muri za nzego zose twavuze zifite ndetse tubigaragaze no mu bakunzi ba vole abakinnye ndetse n'abafatanyabikorwa izi strategy rero nituzishyira nituzigaragaza tukerekana n'ingamba zo kuzishyira mu bikorwa ibyo nkeka ko bizaha n'abari kutwumva uyu munsi bakwiye kubiha credit kuko ibyo tuvuze nibyo twifuza kuzageraho kandi dufite n'ingamba zo kubigeraho rero gukora ikipe nationale ntabwo wakwikangura ngo uvuge ngo ikipe nationale ivuyeho irigomba gutegurwa irahari isanzwe hari nubwo yakomwe mu nkokora na covid ariko urebye competition imikino twakinnye ndibuka nk'umukino UTB yakinnye na reg ku itariki ya 15 so kwa gatatu ari nabwo imikino yahagaze uwo mukino wari ku rwego rwo hejuru ubona hari mishyaka harimo ubushake kandi ibyo byose bituruka muri za nzego zose zubaka volleyball muri ama competition menshi ashoboka afasha no kugira ngo hatoranwe ikipe izahagarara igihugu no muri ya za training zikorerwa abantu bose bafite uruhare muri volleyball ibyo byose byubatse nka piramide ituma ugera ku gasongero nibwira yuko kubishyira mu bikorwa bitazagorana mu gihe abo bantu bose tuvuga bazaba ari on board kandi buri umufatanyabikorwa aza kuko yabonye nawe nkuko Kansimbe yabivuze hari win-win afite icyo abona nawe akagira icyo aguha ibyo mukoze mwembi bikabyara umusaruro ku mpande zombi nibwira rero ko ibyo byose bishyirwe nibishyirwa mu bikorwa kandi ababiri inyuma mwabumvise n'abagabo b'ibigwi n'abadamu b'ibigwi reka yuko bitazagorana gushyirwa mu bikorwa sport yacu rero burya kimwe mu bintu nava ngo kishegesha harimo n'abasportifu dusa nk'aho abasportifu ubwabo nyirizina ababa muri monde abakora amahitamo n'iki ngo twoze tutangira tunenga komite muzamuhatanye mu matora ko batwijeje ishuri irenze imwe ko baza muri studio ntibaze twifuza ko twaganira ibintu nk'ibi turi kuganira
nkavuga nti badutengushye wenda bazatenguha nabandi cyangwa nabazabatora n'urugero ariko icyo nabikomojeho ni kimwe ubashobora ko batanaje hano muri studio bo bibere muri lobbying ugasanga twebwe turimo gusobanura politike ni iki icyo ntiratse kugisobanuraho ubwo ngubwo sindagisoba no guti kijyanye na no kuko gushaka nk'amajwi ugasanga ari cyo gishyizwe imbere abantu ntiba bamara kuyabona bakabirangirira aho ngaho bikaganisha ro kukibazo ndi bubaze mushobora kutanakinsubiza cyangwa ukakinsubiza ku buryo bumwe siporo yacu bikunze kuvugwa kandi gena njye mbikorusha kajati uhagije bisa nkaho abaza kwemaza muri siporo namugumwa mu muramura abo ntawamenya nubwo turemera ko muri abavoreye rite mwarabyitangiye kansimi yavuze imyaka imazemo UTB ubwayo irivugira yavuze UTB fore ituma ariyo twumva kurusha na programu zibayo hari programu nyinshi tutazi zibayo keretse yagiye ka Uber vuga yagiye kwiga gukora imigati ariko ake cyo twedukomojeho nagira mvuga nti mwaje kwiyamamaza mwarisaba uburenganzira izindi nzego oya ukibaze neza ariko utaza gutabana umuti oya zizi ko ngenzi ko kwiyamamaza ari uburenganzira bw'umuntu kugira ngo mukisubize munyikize cyo kintu kuko bivuga ko hari ahantu umuntu agenda akomanga bati ahangaha ntabwo yakuye mu mazi wenda utageze aha naha naha ntugeze muri gutya na gutya ubwo rero nagira ngo tubwire niba barabavivuye bafite umugisha w'izindi nzego bireba murakoze cyane nk'uko twababwiye ntabwo twavuye mu ijoro ngo tuze tube ngo tuje gutakanga twarahuye twaraganiriye ndetse twaranakonsaltinze mu nzego sinzi wenda ni ruhe rwego wavuga twagombye guhabwa blessing ngo genda ubikore ariko wenda impungenge nakumara ni uko abantu bose twaganiriye abari ngombwa yewe na no muri ministeri turavugana na no muri Assemblée générale turavugana kuko iyo utanga kandidatire kwandikira president wa Assemblée générale iyo umwandikiye akayakira akayireceivinga ubwo nyine ni uburyo bumwe bwo kumwinfominga ko uri muri process ariko wenda impungenge nabamara nuko murumva nta rubuga ruri open nta miziro ubundi iyo ufite imiziro ubunayizi icya mbere iyo ugiye no gushaka ya preliminary record yawe ugaragaza yuko ufite imiziro ariko wambuga na bimwe so hari uburyo kugira ngo ushobore guhagararira urwego rusange ube public figure cyangwa se ube public official hari inzego zikora vetting zikabibona zikavuga ziti birakwiye ko umuntu yagenda akajya muri so ntabwo rero sinzi niba wamugani nkusubije uko wavuga turakwishyura ntacyo cyangwa ubundi ariko wenda icyo nakubwira ni uko ni Kansime Kagarama Julius usanzwe uri muri federasiyo ya volleyball so icyatumye nta miziro ufite muri federasiyo ya volleyball uyu munsi gishobora n'ubundi gukuraho imiziro yakabaye ihari ariko noneho mbere y'uko ugera naho hari abo muhura mukabiganira iyo rero mwabiganiriye nibwira ko ari uburyo bwo kugira ngo ugaragaze process urimo kandi abenshi barwira okay go ahead umukino wa volley rero usa nkaho ari umuryango niko mwabivuze ati nta muntu wabayemo wese awugumamo bari hafa n'umuryango kandi rekavuga ngo wabaye intellectuel burya abantu benshi ba muri volley ari abayikunda ari n'abayikina ari n'abayiyobora bose n'abantu navuga ngo basobanutse ariko hakunze kubera ko ari n'umuryango ukunze kubonamo ikintu naho kita nk'amatiyi kubera nuko mutabyemera ariko hanze barivuga bati amatiko muri volley nta wayakira ni icyo kintu cyo murateganya kuzagihanagura mute kuko ni kimwe mu bintu burya byangiza n'imikino cyane cyane na volley ugasanga umuntu aziranye akavuga ati oya puriya nta sindira se kukabari kwa hari sinjya no kuhanywera hariya kwanza ugasanga n'utuntu duto duto tugiye turimo ukumva binababaje pe ugasanga twaragiye n'abakinnyi bagenda babyibonamo bamwe abandi bantu batoza iki kintu muzagihanagura gute kuko ni imwe mu ngoroji ziri mu mukino wa volleyball ubivuze neza cyane by'ukuri natwe turabibona iyo ngoroji rwose isa n'irimo ariko nk'uko twabibabwiye muri politike yacu ni inclusiveness ngira ngo Kansime yanababwiye na liste y'abantu barenga 100 tumaze gushyira kuri gahunda turashaka kugenda tubonana n'ibyiciro byose tukabakangurira ko ubumwe bw'abakunda volleyball bw'abakinnyi volleyball
bw'abayifana ubwo bumwe ari bwo bushobora gutuma volleyball igera ku kiciro buri muntu wese yifuza kandi yisangamo uko gufungura iyo openness iyo leadership transformational leadership twifuza muri umukino wa volleyball uko gukorera mu mucyo transparency mu byo dukora nabo dukorana nabo dufatanije n'abafatanyabikorwa ibyo nibyo bigomba kuturanga kandi abantu nibabona dufunguye gutyo n'uwari ufite ubwo bugoroji mutima we buzamuvamo abone ko ikipe bakorana nayo ari ikipe ifunguye buri wese igitekerezo cye turacyakira kigahabwa umurongo kigahabwa kikaganirwaho abantu bakabona umujyo w'uko ibintu bikwiye kuba bigenda rero ubuyobozi bwiza bushingiye ku mahame y'ubuyobozi yemewe ya good governance nibwo buzatuma mu byukuri ubumwe bw'abakunda volleyball bw'abakinnyi ba volleyball bw'abakora muri volleyball buzateza imbere kandi noneho ibikorwa bizatuma abantu bagenda bizana mu mujyo ko twebwe nta opponent uhari ahubwo turifuza ubumwe bw'abavolleyball bose bakina vole kandi bashyize hamwe ibyo nibyo bizateza imbere volleyball mu gihe cy'ubu n'ikizaza ariko kandi kanone nabaza nuko ngo hari ikintu cyo kigaragaza wenda football buryo bari sport isa nkaho ikunzwe cyane no mu rwego rw'isi iri kuvugira ariko nkaha mu Rwanda navuga ko mwebwe wenda n'amagare arukwaye buri amagare ariko nayo akina ntabwo tuvuga ngo arutanga izindi mikino kuko nibyo bona hari igihe usanga ari byinshi cyangwa se ugasanga n'uburyo akinwa nikeza kubwira abantu b'amagare ngo bajye kwishyura nkaho bishyura kuri stade abafana bayo ushobora no kubabura nta wamenya n'urugero ariko ubona ko atiriste bari muri kadira competition aho bagiye tutite niyo babafatwa neza ariko baragenda kutwaserukiwe namwe kandi byahoze bibaho ntabwo twananirwa kubyizera ko bijyakunda mu vore rwose yaraserukaga ukabona inayo burevore na iyo sport ya mbere hagarira u Rwanda nyuma ya genocide iyo kipe yagiye muri Cameroon niba ntibeshye ba Michel twavuga ko barimo passer n'abandi ariko uyu munsi cyo narishatse kuvuga za handball ntabwo ziri ku rwego rw'u Rwanda mwara zitaye ziri inyuma iyo ngiyo hibyo mu mibyo baracyubaka bombo mwe bwa rwego muriho haba imyumvire haba mu mashuri buryo hari ibintu byinshi mufite nk'amaturufu mwakubakiraho ariko icyo narishatse kuvuga uyu munsi umuvoreyeri azi neza ko mu basketeri reka mwite umukeba wote uyu munsi muraza gukora iki kugira ngo basket muyisigaze inyuma cyangwa muhuze muhangane nayo muyikure ahantu henshi hari umugenda muyikura mu bafatanye ibikorwa cyangwa se muhurireyo ni hari mukurura abafana kuko abantu bakunda imikino n'intoki bajya kuza kumera nkaho barimo muri cadre imwe kuko bisa nk'ariwe mukeba mufite ubu ngubu ariko nabitwarira rimwe kuko nyine vole hari ikibazo kindi kinakomeye kuko nk'ubu ngubu uziko ejo ntitwaguterekaho buraga tuvuga tuti ni gute haba imikino ya playoffs muri petit stade ariho hantu tuvute nicyo kibuga gikomeye hano mu Rwanda cyo cyavure ugasanga match irimo kuba imvura yabo abantu bagahita bajya bakanyagirwa bagahita match igahagarara icyo kintu nacyo guhijyana infrastructure nubwo mutayubaka ariko hari ubundi buvugizi mwakora ubwo binajyanira hamwe ibyo byose murakoze cyane reka mpere kuri icyo cyanyuma buriya Kigali Arena ni Emirate Purpose Hall bivuze ko ari volleyball yakinirwamo ari lawn tennis yakinirwamo ari handball yakinirwamo ntabwo niba ari Emirate Purpose Hall ntabwo yubakiwe basket yonyine ahubwo icyo tugomba gukora muri bwa buvugizi dufite ni ukwigera ababishinzwe byaba ngombwa bagasubira no muri contract kuko jyewe kuva yitwa Emirate Purpose Hall nuko ibyo byose bigomba gukinirwamo noneho hari n'ukuntu buriya ntabwo navuga yuko volleyball itakinirwa muri arena kuko ntabwo ibyo bintu nta n'undi nibwira ko navuganye n'ababishinzwe bavuga bati iriya arena ni hall yubatswe kugira ngo ikinirwemo imikino yose ishobora kwakinirwa ubwo rero ikiba gisigaye nibwira ko dukwiye gukora kandi tuzakomeza ni ugukomeza gukora ubuvugizi kugira ngo ibyangombwa bya volleyball kugira ngo yakinirwe nabyo bize nta byari byanatangiwe komite yari ihari byaratangiwe ubwo buvugizi bwarakozwe kandi twese umbrella dukoreramo ni Minisiteri ya Siporo kandi barabyumvise nkibwira rero cyo vuba cyane nuko hajemo gukorwa mu nkokora kubera iki cyorezo cya COVID-19 ariko nzi neza ko abafana ba volleyball rwose aho bari bumve yuko bafite uburenganzira kuzarebera volleyball muri arena nta kibazo rwose gikwiye kubamo ndasubira rero kuki abafana bakeya bagenda baza burya hari imikino imwe n'imwe nk'amagare ntabwo bigusaba ngo uze muri stade uhagarara ku muhanda ugafana aleluya kabaciye ukabura mubonye n'abandi bahanganye ukongera bagaruka ukahagarara ibyo biroroshye football ni umukino nk'uko mwabuvuze
ukundwa n'abantu bose nanjye ubu ngubu ndimo niyamaza ku kuyobora volleyball ni umukinnyi wa football wa Vision 2020 kandi ndayikunda usanga rwose iyo turimo dukina bavuga utari ku bundi ibya volleyball abishakamo icyo yigumira muri football uko mbona arinda saza yikina neza ni ukuvuga ko niyo amukina umuntu akunda kuva ari umwana kwenda agera aho turi none ahangaha kuba yagira abafana benshi ni nayo mpamvu stade yayo ari nini cyane ugereranyije n'iya volleyball ariko ndashaka kugira ngo mara abantu impungenge volleyball ntabwo yigeze ibura abafana iyo ugiye no mu mashuri usanga match ya football n'iya volleyball ku kibuga cya volleyball hari abantu benshi muri football twese twareze mu mashuri murabibona nuko ari umukino ukundwa n'abanyarwanda gusa ikintu gihari naho zemperaho kare ni uburyo twastructurinze governance yawe nitumara kugaragariza abantu ibyiza biri muri volleyball tukayipakaginga ku buryo buri muntu wese ayibonamo stade zuzura na areni zuzura amakipe agakomeza gukomera amakipe agakomera kompetitive mujyamo nigiye twabaga twakira imikino ya zone 5 siriya stade yaruzuraga tugasaba police ngo nimudufashe abantu babaye benshi byibuze habone kumwuka bagahagara hanze ndibuka rimwe tugeze gusanga giant screen kugira ngo abantu barebere hanze nuko ba bantu nubundi barahari ariko icyaburaga nicyo tugira ngo turebe ko cyagaruka Ese ndumva rero bimwe mu byinyenzi twa dufite nk'ibibazo byo kugenda bikemuka kandi nshaka na Patrick usigaje igeze nko ku 9 ibigonde twari twihaye kuganira n'abakunzi ba volleyball no muri studio dufite abakandida ku mu matora yo muri manda ya bitaha ni imyaka 4 ubwo rero amatora yo ni kwa gatandatu tukaba rero ubwo umuntu wese dukurikiye turibe ku butumwa bwa bwagiye buza Mujitukwa na Patrick ni mkunzi wa volleyball. Patrick ni mnyama kuru kunda volleyball. Na we tukubichiwa. Harichi ifuze kubaza. Wiru mbika na baga butu wachiri ye. Chongwa si kubunganira. Kubunganira. Biyo siwa shoboka. Kwa lero. Mugini mnafutu sikara ni kujira ngutuze kwa tumache. Yoni joni bagabo. Ati kansime mozi. Ari. Mkumestre. Niko ya vokaka. Kwa natu kumbe Patrick. Patrick. Ika waze kuri siti radio. Tara. Wakoze kandi mahanga kubona umeze neza nsukuriza n'abasomirwa yaba Julia ndetse na Dr. Karekita Kabe hanyuma wifuje kugira icyo ubabwira cyangwa se ubavugaho muri rusange kuko twabakiriye nawe uri umukunzi wa vole nayimazemo n'igihe umwanya ni uwawe nibyo reka by'umwihariko mbanze nshimire Julia Kagarama kuba yarabafashe n'inisiyative yo kuvuga ngo ni gute namara imyaka 8
kumuyozo jimbuna na binu binu mune fusange niyo boyi eka nono honi ya mamazenza wabit prezida mzadi tangi ngaraga za yuko nono wano batanda tu nungu hala malumi ya torwa ya mungawe baba nyamuri ya nono wadafama kita china wenda bakabaji nani mbala wajiri jike chizgu nono wenda mnyamuri ya ufite kitu china kabaji nizgui inne chamba se njimili inganye kumugaraga akandi chata kufuga batagabu tewa kuchika na jikuli kie kubamu hata anjila kuisa isa tatungatanga tumimu wakira pare kinu Judas Kagarama ndetse na Dr. Karikse shaka baza kukomo zaho kubavuze ho reka jini garuke ho hari arabantu bitwa ibishitsi by'umukino baba muri federation babakozi bahoraho urugero rumwe ndyango reshitsi muramira rabyibuka twigeze no kubigana no bamubwira ndi ibuka igihe uyu Gustave bamufungaga bakamufungana na New Providence burutya maraza nawe president urundi ruhande utabonetse ndetse na Christian bakaza kugarikura babonye n'ibyo bafungiye bitabahama Christian yahise yerekeza mu karere ka Ngoma je pense qu'il yagiye muri IPRC Ngoma ni bagibe nyuma ya des semaines yahise agaruka ibyavuzwe ngo federasiyo kugeza igerura ariko ibintu byo federasiyo abantu babikurikiranira hafi yavuye ko ngo Christian aramutse avuye muri ino federasiyo ya volleyball yasa n'izimye kuko nta muntu wakacinga iyo gapu yabasizwe ngo kuba mugarura kandi mu by'ukuri urebye yego yaragarutse wakibaza aba bantu ubwabo yaba Gustave yaba Leandro uvuyeho aho umuntu agiye bari toshi yabo yagiye aganira bageraga bavuga yuko abo bantu barantati muri federasiyo aribo basa n'imbogamizi zibangamira bano bayobozi baba bari muri perezidante kuko ni urugero ndarutanga nitanga secretary general muri manda icyo igihe acinya itegeko cyangwa se asinya urupapuro rurizinga akavari igihe yagendaga mu bugereki nimba ntibeshye perezida federasiyo Leandre akazana ngo umusinya akaza arinda agenda akagaruka perezida federasiyo atake urwo rupapuro rwasinywe s'il vous plait iyo kesi nicyeza ko regisi muramira ndayizi ya kavaro na gisagara yaba na Julius arayizi yaba na Karikise barayizi ibyo ngibyo ubwabyo wabyibaza bagira icyo bayivugaho yo mukana ndagira ngo bakugura n'abantu kandi kanakomeye cyane Julius icyo namushimye ndakamushima ariko nako ndanakamunenga mu by'ukuri ndagaruka kuri nomani icyo igihe uko niyo navuga wenda tuvane mu mwaka umwe wipfa busa wa covid ntanagushaka ko wenda ari umwaka uri shuri nk'uko byakagombye ariko nimba perezida w'ishyirahamwe ry'umukino wungirije ndetse na perezida w'inteko rusange Dr. Karikise Kabera nawe ako ngako rwose ndakamunenga cyangwa se kamwe mu ndakabagaye ko atakagenze neza cyane mukamuri abayobozi mukaba ufite perezida wanyu utakinga regularly nk'uko byakagombye kuko mu by'ukuri ashobora kuba n'ibyo yakiniye nasiyonali ntawe bihakana yakiniye kaminuza y'u Rwanda n'ibindi ariko ibyo bamutoreye adafite ubwo bubasha sorry adafite umwanya wo kuzuza izo nshingano bamutoreye ntabwo inteko rusange ndetse na visi perezida umwungirije kongeraho n'uwa kabiri ushinzwe amashyamba alternative na sovereign bakitononsa bakabona bavuga ati nubwo twamutoreye inshingano ariko ntabwo ari kuzuzuza inteko rusange imutakarije icyizere aho kugira ngo ishyirahamwe rinde mukaturireba perezida wari wungirije ari utekinga ubwo izo nshingano ziribwe ko adafite ubushobozi ariko yabuze umwanya kuko umwanya wari yandire wo kwita kuri federasiyo ya volleyball wagaragariye buri wese ko nubwo izo nshingano ari zihibikaniye kuzijyaho lobbying ngira ngo marayibuka yaba ibintu bagasonga bagendaga bambara imyenda bavuga kocha eri n'abandi uburyo twabonagaje yari nk'umucunguzi ariko nimba ari kiyo gapu y'itegeko itarimo akakwenda ubuyobozi bwabo nibujyaho bazagashyira nk'itegeko abanyamuryango bakagatorera bakavuga ngo igihe perezida agaragaje ko adafite umwanya wo kwita ku nshingano yatorewe akaba yatakarizwa icyizere noneho akagira undi muntu urayandi mu mukino kuko mu by'ukuri nimba perezida wa federasiyo ufite abantu bakongerere mugatangira sezo umwaka w'imikino mwasetinze sikede yuko imikino izagenda ku mukino wa mbere mugahita mubona ko iyo sikede mwasetinze iri totari rongo mugahita muhindura karandiri ya totaroma kandi mwaratanga umwaka w'imikino muzi neza ko iyo karandiri izakurikirwa ku munsi wa mbere gusa icyo gihe ndibuka yuko imbi ishobora kuba yari yerekeje ikirehe mu gihe aferi mu gihe aferi rege irakenye na iterasi ngo muri kigali nyuma y'uwo munsi wonyine
bahise bahindura karandiri yose totale ako ngako tunagira gavuga twinenge akandi na forezaho bafashe uyu mukino abantu barahukunda bafashe mukino itangazamakuru itangazamakuru muri uyu mukino ni ikintu navuga ngo marigirana n'ibibazo internet itangazamakuru urwa ubwaryo naryo ryifitiye ariko itangazamakuru mu mukino wa volleyball bikenerwa igihe federasiyo ifite evenoma ishaka gupubliya nimba ari World Tour y'Igisenyi i Rubavu yego ndetse n'indi GMT Zone 5 n'andi marushanwa ariko nyuma yaho ugazasanga nta cyabaye nimba urishinzwe ushinzwe PR muri federasiyo ya volleyball ari buri week cyangwa se bakagufasha kugira ngo ibyo bumvikanye bigerweho baryongerera cyangwa kuko nyine kuvuga ngo njya mugasanga ngo kominikasiyo yatwaye 30 miliyoni ku mwaka kominikasiyo yatwaye 13 miliyoni uwareba ni kominikasiyo wenda iri interine wenda sinzi uko bayibara ariko iryo tangazamakuru rirakenewe ubwo mwari kumwe na Bera Kalisito we ubwe aragerageza kuko ndi umukeno wabyo ajya agira n'abanyamakuru ku giti cye we yifatira cyangwa se avuga ngo arobinga bakamukorera muri promosiyo y'ikipe ye niba umuyobozi w'ikipe imwe abikora agakipe nka Zari bakabikora amakipe nka za APR ku Muyange na Baheri bakabikora ni gute federasiyo noneho rusange yo itabikora kuko mu by'ukuri babyange babyemere ntabwo umukino wa volleyball n'indi mikino muri rusange reka mbaye kubanje kuri volleyball uzatera imbere antake itangazamakuru bavuga ko ubutegetsi bwa kane burifasha byirengagijwe kandi ari bw'ubutuma nabo baterankunga nabo bafite ibikorwa Dr yavugaga ndetse na Diwasagarama itazwi kugenda nibo bazapromotinga ibyo bintu byabo gusa reka mbashimire mbifuriza ko bazagira amatora meza tuze ko wenda bitazaba mu bwiru tuzaba duhari akunda kwazo reshisi muramire yabajije abo batumirwa ati koko nahawe ibintu nahawe minete yo kuvuga ngo muzaba nta miziro ariko icyo nzi cyo ntabwo umuntu nka Dr Kabera ukuriye navuga ngo ukuriye inteko rusange akaba ari vice president w'njyanama w'akarere ka Kirehe Kagarama nawe bien sur ikintu nzi neza izo iminite zifite ashaka kugarukaho wenda Kagarama ashobora kuba atacyumvise neza bikunze kuvugwa nyine yuko abayobozi batorwa muri federasiyo cyangwa se mu miryango ya siporo runaka hari aho ngo urundi rwego unknown institutions irekomanda umuntu abantu bajya babivuga bati gustave yafunzwe kubera uyu nguyu bahangana gafite abantu aba n'aba n'aba mu nzego bwite za leta bakomeye bashyizeho icyo gitsuro kugira ngo gustave aveho ariko kuri ubu ngubu ntekereza yuko umukino wa volleyball nk'uko kagaragaza garutseho ya providence yaba julius uruwayide n'umukino avuga ngo ubu ngubu uvuga ngo iyo mukino ino w'amatora cyangwa se iyo nzara y'amatora buri wese navuga ngo kera miyeri gani ariko nanenge komite yindi kubitaje yari yabyemeye ubwabyo wenda ntago amatora abera mu itangazamakuru ariko ni ikigwari kuko ntabwo bazi abanyamahanga cyangwa serivisi abanyarwanda rega nibo bajija nyine bari kumva ibyo bavuga nabo bakagira icyo wenda bagashyira kuri balance ku munzani kuko baje gukorera mani cyo navuga ntekereza yuko mu gutwereka byita wuga iyo watinywe rero urugamba rimwe na rimwe niyo barashura mbundo ugasanga urahaguye urakoze Patrick Patrick yavuze ibintu byinshi kandi byiza ariko nk'ibibazo afite by'ingenzi byari gushima ariko wenda n'ibindi yasaga nk'unenga kwitangazamakuru kuko nabyo twakabibanenzeho ikintu cyose na promosiyo izamo ni iki nk'ubu urugero ni ibiri hano i Kigali ariko mbona imeri za FIFA za komite olympique z'isi zaki ariko waje uko bigenda bimanuka nk'iza kafu nta munsi nta minsi bishobora gushira ntabwo ikintu cyabaye muri kafu bari yaranja bura nta kintu rika cyaba kitabaye ni system no kuba hari ikigo kindi cyakinye umukino wa gicuti hari umukinnyi n'uyu wa kinyaha hari kuba haba kohereza iyo nkuru y'umukinnyi wenda tuvuga bakavuga ati umukinnyi uyu n'uyu ubu ngo bari kubarizwa wa kinye volleyball nka bamugabo twavuga ubu ngo uri ku rwego rw'umuvunyi ezo rumuforeye rukomeye cyane save mwagombye kuba mufite koko iyo department ikora iractif plan rwose rimwe hanyuma ubwo mujyaniranye n'ibibazo Patrick yajya abaza cyane cyane ubwo wenda sinzi wenda turi kuri kansime cyangwa se Dr Kabera kuko byose
hari kire bintu abirwe nta ntubwo ntivuka numva icyo gitangaza makuru cyo nakino hari n'ikindi ko rusange ngo duhura nazo ukabumva aka promoting zevore ariko ukabura naho uza guhera bigasaba ngo uze kwishakisha hari n'icyo yavuze bisaba yuko wenda mwamukemeranyaho avuga ko president wari uriho ngo atagiraga umwanya ugendera kugira ngo gisubize bisaba ko wemera ko umwanya atarawufite ahita binajyana rero na docteur ko yaravuga yuko ngo Jesse ko nemera ko ari bubyemere kuko yagidusubije wakitangira aravuga ati Jesse nje kunenga ubyukunje kwerekana gahunda dufite iri imbere ariko yemera ko vorita ari ku rwego iriho yagombye kubiriho ubwo bya bijyanye rero icyo cyo yakemeye ahubwo kubijyanye n'umwanya ni nacyo yabazaga docteur avuga tese kuki mutamutakaje umwanya muzatakariza icyizere umuntu uryari cyangwa muzakomeza mu banyamahoro nyine ko rusange kuko nyine ko rusange iri hejuru nyine komite ibayifateho umwanzuro murakoze cyane ngegera ibyo Patrick avuze mu by'ukuri ntabwo ari bishya ni ibintu twagiye tuganiraho ariko byose buriya bikubiye mu bijyanye n'amategeko agenga umukino wa volleyball iyo mpamvu mu kungingo iri ku murongo w'ibyigwa hari impinduka twa propose zizigwa muri inteko rusange zituma mu by'ukuri imikorere n'imikoranire bihinduka bijya ku murongo w'icyifuzo abantu bifuza rwose iyo point ya Patrick iri noted kandi iri muri bimwe mu bintu bizajya ku murongo w'ibyigwa muri iyi nteko uko ibyemezo bifatwa uko inama ziba inama n'izingahe ndetse nubwo hari n'inteko rusange ukanareba noneho ifite powers zingana gute yahawe muri ayo mategeko ibyo byose rero twa abantu bagiye babiganirizaho hari za proposals zihari zizigwa mu nteko rusange twibwira yuko hari amategeko amwe azahinduka yatumaga ibyemezo gufatwa bigorana cyangwa iki ariko ndibwira yuko biri ku murongo nkuko abivuze byaganiriweho byagiye biganirwaho n'abantu batandukanye ndetse na minisiteri ibifitemo uruhare mu impinduka zijyanye n'amategeko kuko amategeko ubagiye kuyobora imikino ari navuga ko ari benchmarked ku mategeko mpuzamahanga agenga imikino ahura yisanisha neza nayo hari ikindi yari yavuze kijyanye na cyagenye nko kubakage niba nkimubarije nabi ariko ni nkaho yavuze kubaka ubushobozi bw'abantu ku buryo usanga federasiyo niba bivuga bati wenda kanyizo natabonekamo irapfa none ngira ngo nabyo twagiye tubivuga ama training kubaka ubushobozi bw'abantu buriya ni nabyo tuzubakiraho urebye muri iyi miyoborere ntabwo wagira imiyoborere myiza udafite abantu bashoboye udafite abantu bari committed ibyo byose nta kamara mu mukino uhari ariko umuntu tureba input icyo yinjiza icyo umuntu amutezeho nk'umusaruro ibyo rero izi evaluation zirakorwa kandi aho bizaba bikenewe ko umuntu yahinduka ntibyatuma adahinduka ariko twebwe turashaka abakozi bashoboye bari ku rwego rwo hejuru kandi twizera ko twese dufatanije tuzabigeraho naho iki cyo kugira public relation muri volleyball rwose ni kimwe mu ngingo zigomba kuvugururwa zizanadufasha ko ntabwo wagira abafatanyabikorwa batapiyaringa mu binyamakuru batapiyaringa nibyo mugeraho ngo mugende mubitangaza twibwira yuko kiri muri kimwe tugomba kwadressinga kandi tuzaha umurongo ufatika kimwe kiragenda ikintu nakongeraho nuko no gushimira Patrick kuko abize ibintu byinshi byiza kandi na critics ze ziri constructive zirubaka icyo rero navuga wenda n'icyo yasorejeho cyane cyane Dr. Kabera yarabikomejeho udakoranye na media utamamaje ibyo ukora utabishyize ahagaragara ubwo byaba nka kwa kundi bavuga ngo umukobwa mwiza utarabonye umuranga yahezi wawe icyo rero nkashaka kubizeza ko gukorana na media gutangaza ibikorwa kumenya ibirimo bikorwa bikajya ku mugaragaro ni ibintu rwose dushyize imbere kandi bizakorwa neza wavugaga ku bibazo by'abakobwa n'icyo bakivuze abakozi biba bigize banini cyane kuruta na vole niwe yavuga ngo bagize abantu bamaze ko bagiye kubaka ubushobozi bw'abantu habaho na evaluation ku buryo umuntu atakumva ko ari we vole kandi ni ruberwa avuga ati kansime ni umugabo unyangamugabo cyane w'umunyamahoro kandi ukora cyane twakoranye igihe kinini sinzi umuzi umuntu yitwa ruberwa ngo mwakoranye undi nanita ngo kansime oye John nawe ati kansime bamuhe uwo mwanya arawukwiye pe Freddy Karuranga ati nibuka kansime yakiri meya wa Kigarama ndetse na Ruhago cyangwa Ruhango
Eh muri rusange yakundaga imikino ku buryo yateje imbere imikino yakundaga akazi mbese ngo yari imfura pe nubwo tumwe nari mfite arundi witwa ngo gahunda Claude ngo ari ngoma ngo musamvu ukansi imi ngo arashoboye na komite ngo turamuzi tubari inyuma hanyuma hari na telefone nk'ebyiri mbere ko tubarekura nafite tukomeza n'andi makuru twazakira 0-7-9-5-21 na 0-8-6-6-3-3-3 hanyuma tukagana ku musozo kuko ikiganiro cy'isha n'isaha imwe irenga 40 buriya bariyo cya 3 umukino nka volleyball ndetse bumvikana ko twari tufitiye inyota byari byinshi ariko badahari ngira ngo wenda mu gihe uza kumubakira ariko twaba tuha ijambo abatumirwa bacu ku mwanya w'abanigoye ariko icyambere nuko mwumva ko muje gukorera abanyarwanda bakunzi b'imikino bakunzi ba volleyball ku bw'umwihariko ni benshi rero ntabwo bose mwazabageraho umwe ku giti cye niho mwamafashe n'uyu mwanya mukaza hano muri radio ubwo rero tubashimira cyane mufite nk'agashingura cumi niko twavuga ko ibyo twavuze kuri gahunda murimo yo kuba mwayobora vore mukayigeza ku rundi rwego muramutse mugirwa icyizere muri weekend kwa gatandatu utaha murakoze cyane nagira ngo mbere na mbere tubashimire ko mama waduhaye platform yo kuganiriraho tukabona uko twegera abanyamuryango tutageze kuri buri wese ariko nanababwire ko nahangombwa tugomba kugera mu minsi yashize intara n'umujyi wa Kigali ntago byakoranaga ariko ubu ngubu birakorana aho bizaba ngombwa tuzagenda twegera buri wese tumwereka imigabo n'imigambi tumuzaniye nkaba rero nagira ngo nyine abanyamuryango mu gutora icyo nabasaba ni ugushiroza bagatera programu nziza atari ugutora umuntu ngo batoye kanseme cyangwa batoye Dr. Kabera ahubwo batore icyo gikorwa bazanye kizabagagirira akamaro nkaba numva rero nagira ngo nanjye nsoze nongera kubashimira kandi nezeza ko abanyamuryango tuzakorana ntabwo tuzabatenguha tuzabakorera ibikwiye kandi mu gihe cyanyacyo hanyuma icyo yari yavuze ngo hari ikindi ngo mutamusubirishe kugira ngo n'umubare w'abanyamuryango ni Patrick ndetse ngo n'abadakina mu gihe cy'amategeko turwa ndimba mu kibuga narakoze mu by'ukuri yavuze amakipe atandatu ari imbere muri za competition ariko umuryango wacu ugizwe n'amakipe ari mu cyiciro cya mbere ndetse no mu cyiciro cya kabiri abahungu n'abakobwa abo bose rero mu by'ukuri kigamijwe ni umukino muri rusange nicyo cyita rusange kugeza ubu ngubu amategeko uko ameze nuko abo bose buri wese afite ijwi ringana ubwo abantu bazakomezamo kwivariwa kureba kuko amategeko ni dynamic aragenda ahinduka ajyanye n'ibyifuzo by'abanyamuryango ariko kugeza ubu amategeko azakurikizwa muri amatora nuko abo bantu bose 32 bazatora kandi buri wese ni ijwi rimwe nawe ndumva wakwanzura ndagira ngo mbere na mbere mbashimire abanyamakuru bakora ikiganiro cy'imikino turanabakurikira bisanzwe buri munsi twabashimiye rero uyu mwanya mwaduhaye ndetse no kutwinjiza nyirizina muri aya matora turimo tukaba dushimira n'abadukurikiye n'abatanze ibitekerezo nka Patrick ni ibitekerezo byiza kandi byubaka turamuzi ko akunda umukino wa volleyball ndetse turakangurira n'abandi banyamakuru rwose kuba interested kuri uyu mukino wa volleyball tuzabaha urubuga tukaba dushimiye abatwumvaga badukurikiye abakunzi ba volleyball abakinnye n'abakomeza kuwukunda no gushaka kuwukina abo bose tuzabaha urubuga kandi twunge ubumwe twese dusenyere umugozi umwe turebe uko volleyball yava kuri uru rwego ikajya ku rundi rwisumbuyeho rupiganwa n'isi yose kandi ibyo birashoboka abantu bose bashyize hamwe twibwira yuko twebwe icyo tuzabaha ni ukubaha urubuga kubaha umurongo kubaha imikorere kugira ngo bose bisanzure batange ibitekerezo byatuma iyi volleyball yubaka ikindi ni uko tuje mu gihe mu by'ukuri hari politiki ya siporo igomba gushyirwa mu bikorwa tuzaba ku isonga mu bazayishyira mu bikorwa kandi tuzafatanya nabo bireba bose murakoze turabashimiye si natwe tubashimira twifuriza n'amahirwe amasamasa rwose mu matora yo kuwa gatandatu utaha murakoze natwe reka dufate akaruhuko gatoya tuze mu kanya gato y'ubwo tujya ku yandi makuru agiye atandukanye reka duherekeze abashyitsi rero ubwo mu kanya gato natwe turagaruka kuzageza kuri vore yo mu Rwanda baramuka batuye muri weekend iza hanyuma dukomeje n'andi makuru tujya mu mupira w'amaguru tudatinze nakubwira ko ikipe y'igihugu Rwanda ikomeje imyiteguro ndetse n'imyitozo ikomeye umukino wo neje wundi kuwa gatatu n'umukino gitaha
birumvikana ko hasigaye iminsi itarenze ine hanyuma u Rwanda rugakina n'ikipe y'igihugu birumvikana ya Mozambique kuri Stade Kigali Nyamirambo. Ikipe y'u Rwanda nuko ku munsi w'ejo hashize nibwo abakinnyi babiri b'abanyarwanda bakina hanze y'u Rwanda bahageze, barimo Yannick Mukunzi wageze mu gitondo, hanyuma undi wahageze mu mugoroba no bita Kagere Medi akaba yaje nawe birumvikana we na bagenzi be. Ubwo giye gukurikiraho n'iki ni imyitozo, kuko nabuze mbona hanjye ni kera koze ndetse na Rubanka Steve bakinnyi bakinanze Rwanda bo bakomeje imyiteguro ndetse n'umutoza Mashami Vincent avuga ati rwose intsinzi irakenewe, kuko match ya Mozambique niho byose bishingiye, aramutse yitakaje cyangwa se bayitakaje n'icyizere abanyarwanda gikeye bari bafite cyo kujya mu gikombe cya Afurika cyaba gitakariyeho nibyo. Hanyuma ubwo umukinnyi usigaye uturuka hanze ni umusore witwa Mvuye kuri Emery, azaza ejo ku cyumweru nyuma yuko ikipe ya Task uyu munsi yaza gukina match n'iyi kipe yitwa Nairobi City Stars, baza kuba bakina muri shampiyona. Hanyuma uyu match nirangira iratangira mu kanya saa sita nirangira, hanyuma azafata indege ku munsi ejo nubwo azajya muri kampu. Ubwo match ni ku gatatu, nta nubwo twatinda ku Mavubi muri rusange, ubwo bagiye gukomeza kwitegura. Hanyuma dukomeje birumvikana n'andi makuru, reka tubwire ko ubwo twagiye tubikomozaho mpagiriweho ntumaca Mozambique biragoye kugira ngo ayikine kuko yarwaye Covid, twagiye tubina bigarukaho ko arimo kwitabwaho ndetse yari no mukato. Ubwo binajyana rero n'abandi basore batandukanye bari mu myitozo barimo na Jacques Tuyisenge, nawe nubwo yatangiye imyitozo ariko n'ejo bundi no kugira ngo yitabweho, ntago nawe ari umusore wakizera ko azaba yitabazwa kuri match birumvikana ya Mozambique. Hanyuma tunyuze ku yandi makuru kugira avuga mu Rwanda, katubwire ko kuri Kasambungu Andre twabwiraga ku munsi w'ejo ko yatowe nk'umutoza w'ukwezi birumvikana kwa kabiri muri shampiyona mu gihugu cya Kenya, akaba ari umugabo ukomeje kugenda afasha ikipe ya Bandari kuba yakitwara neza. Iyi kipe rero uyu munsi nabwo ifite match, baza kuba cyane ikipe yitwa Wazito yo muri kiriya gihugu cya Kenya n'ubundi. Wazito nawe zindira ku rutonde rwa shampiyona iri ku mwanya wa gatandatu ikurikiranye na Bandari. Bandari ni ya gatanu iri ku mwanya ifite amanota yayo 26 irusha amanota abiri ikipe ya Wazito bakurikirana. Ubwo rero ikipe ya Wazito niraza kuba yakiriye Bandari, akazamubondorera rero gusabwa kuba yayitsinda kugira ngo ayandikire ntikomeze no kumukurikira. Ubwo rero akaba ari umutoza ukomeje kugenda witwara neza muri shampiyona yo mu gihugu cya Kenya. Uyu munsi afite match n'ikipe rero yitwa Wazito. Nibyo rero twatuvuze kuri iyi ekipe ya Kasamungwande. Hanyuma ubwo se champion nta kintu Ferwafa iravuga kubijyanye n'inama y'abaminisitiri yatangazo ryakomotse kuri inama y'abaminisitiri. Oya, Ferwafa nta kintu arakomoza. Nta kintu baravuga rwose kugeza ubu ngubu nacyo bari bitezweho nka gahunda. Mvimva ni ibyo. Ni ibyo. Hanyuma tunagura kuba umukino w'amagare amakipe arimo kugenda gutangazwa azitabira Tour du Rwanda. Ubu andabiri yatangajwe ku munsi w'ejo ni iyo mu Rwanda yitwa Benediction Ignite ya Sempuma. N'ubundi ni Tour du Rwanda kabiri bagiye gukina kuva babona icyemezo cyangwa se babona uburenganzira bwo kuba ikipe iri continental. Indi yatangajwe n'ibita Bike Aid yo mu Budage. Ntabwo uyu munsi wenda turaza kuba tubwirwa izindi kipe uzagira gute zizaza muri Tour du Rwanda. Sinigeze twatuvuze mu kandi mbere ko naho wajya kujya mu kandi tuza kujya mu cyegeranyo. Dufite icyegeranyo niyo mpamvu turanyuma y'icyegeranyo nibwo tuza kujya mu byaranze siporo ku munsi, niyo mpamvu amakuru twaba tuyagize. Amakuru ari hano muri Afurika arandise. Hoya ntahuze mbona nta yandi makuru umuntu yavuga cyane usibye amakipe y'ibigo no kugenda ahamagara. Tutanatindaho cyane kubera ko ntahuze mbona nka Misiri bahamagaye ku munsi w'ejo ikipe yabo, ntabwo twagaragaho bo kwitegura ikipe y'igihugu ya Kenya na Komore n'izindi kwalifikasiyo z'igikombe cya Afurika. Ntahuze mbona ikipe y'igihugu ya Ghana arahamagaye ariko ndafite kapiteni wa uriya musore ukina ikipe ya Swansea yitwa Ayudede ntawe urimo kubera ko arimo gukina amazino match birumvikana za ikipe ya Swansea mu kiciro cya kabiri. Amakipe menshi no kugenda ahamagara, ubona yuko nta muri Afurika n'undi kiri kuvuga n'izino kwalifikasiyo z'igikombe cya Afurika nta kindi rwose, ubona ko amakipe yose arimo kugenda yitegura aho bishoboka kuba yakina ino mikino. Hanyuma muri Tanzania ho ngo icyo bashaka gukora cyane ikipe y'igihugu yabo nuko ngo bashaka kuzatsina imikino isigaye bakajya mu gikombe cya Afurika bakaza nko guha agaciro perezida wamaze kwitahira. Ubwo rero champions ziri bw'iburayi ritombora, yego wabonye ko byagenze Man City ariko ko utabanza kumbwira uti nasoma match nayo ikuri nkayumva mu maratoni. Match nasubiye inshuro ebyiri, match ya Real na Liverpool se nayo kubwinshi nk'igihumbi. Nta mahirwe, ntabwo ari amahirwe. Match nge n'igitego yo kigiye kuza nka kuri match. Wowe ugira ibyo uvuga muri uyu munsi, hari match nyinshi uvuga. Oya, hano urumva ni ibintu tombora ni ikintu cyo gitegerejwe. Real Madrid de Liverpool bazahura muri kimwe cya kane kuri shesha tuzu kwa kane. Wabonye ko kuri kane uwo munsi Man City zaba yakinye na Borussia Dortmund. Iyo ni match nayo iryoshye.
Oya, none se nkiya Real Madrid yabonye ko abantu bese bikaya finali yabahuje nubundi. Karakaboko yavunye Ramos azabyishyura. Hagoze gutatekereje ku ntsinza aho Real Madrid yabonye imbere Liverpool. Bayern Munich rero na Paris Saint-Germain ni match ikomeye cyane. Paris Saint-Germain, oya ariko Paris Saint-Germain. Ikubaza hehe. Kuko ntabwo ushaka gutwara igikombe ufite Mbappe, ufite Neymar, ufite bande. Ni igaragaza inyimbere y'imirabyo. Biragoshye. Paris Saint-Germain hari ya ni ikipe. Pochettino na Wedis. Ariko ni igaragaza. Ariko amugani. Kuko natwaye Tottenham kuri finali nta muri muha bayiri. Ufite n'abantu bari ku rwego rwabo. Porto na Chelsea. Chelsea rero nayo yabonye inzira nziza pe. Nubwo ngo rero ikintu cyantunguye. Nubwo ngo Chelsea nigira demi-finale yazahura na Real cyangwa Liverpool. Urumva birakomeye. Bikomeye. Hanyuma Bayern ni hagera ikaba yahura ubwo Bayern hagati yayo na Dortmund na tufite ko twabona Man City na Bayern Munich demi-finale. Ndavuga tugendeye ku byite ko by'abantu babitezwe nuko ikibuga kigira andi makuru yacyo. Mhm. Cyangwa se ukabona Chelsea na Bayern Munich. Oya no. Oya. Bayern Munich. Man City na Bayern. Eh nibyo. Hanyuma cyangwa Man City Paris Saint-Germain kuko sindi kubona Dortmund yakuyemo Man City. Gusa birashoboka. Je kuri ya Classiker ya Der Classiker na rebya ya Dortmund na Bayern nabonye ko Dortmund nawe yabishatse ibintu bya muno kawuti yakubita n'umuntu. Oya n'ikindi nuko Man City burezwe ko kugira ngo ringe muri kimwe cyakane kandi ifite n'umutoza n'abakinyi bakomeye. Kadutegereje gusabira ryoshye gusa abantu umve ko inzira Man City irimo ni sezera Dortmund yazahita ihura na Bayern cyangwa Paris Saint-Germain. Ariko utarukomeye. Unavuga ko Chelsea ishobora guhura na Real Madrid. Na Liverpool demi-finale. Chelsea yo gukuramo Porto keretse ari umwaku uyigwiriye. Ubundi zayikuramo. Gusa biragoye kuko umutoza ubundi hure na Liverpool ko Liverpool yashaka gutera Real Madrid igakubita hasi muri Europa League bimeze bite Europa League se ho wambwa niba batumbuye gute muramira kuko nahoze mbona Arsenal cyo nzi cyo yahuye na Slavia Praha bivuga ngo Man U na Arsenal ntizahura mbere ya finale nicyo kintu wenda kingenze kirimo ariko noneho tutabeshyanye Europa League sigaye ibikenyeri pe ni cyane ariko nubundi ngo nka Granada na Man U ka Granada ubwo kazayihagarara imbere ariko Man U nikereke ko zera ibara ariko Man U ntihabwo bayi kwitega iryo bara ahantu yikuye n'imbere ya Mirase noneho nitsinda Man U isezere Granada nacyo kitezwe izahura na Ajax cyangwa Roma na Ajax na amahirwe Ajax Amsterdam imeze neza Ajax yongera agaruka hehe Roma Roma ntabwo yahe amahirwe Ajax irakina pe kereka byanze byo gutungurana ubwo ku buryo Man U yose nk'abantu bayitega iminsi bayitega bayitega ahubwo bayitega ya Ajax Arsenal nayo izabanza itimbure Slavia Praha yo muri Czech Republic imaze kuyiyungura neza ihite isezera hagati ya Villarreal na Dynamo Zagreb. Dynamo Zagreb yakuyemo Zagreb yakuyemo Tottenham. Ariko nayo nibya Tottenham ariko ndi ntabwo yari kitaga. Ntabwo yari komeje. Ubwo genda bona ro usibye umwaku Arsenal na Man U ziri kuri finale ya Europa League. Cyangwa se zikazavira muri Real Madrid. Yo yagiye kuza koze nahagira kugira ngo amakipe yamaze igihe tavuhira ahantu hafatika. Eh. Katujye mu isaha tugaruke. Ubundi tuhise duhite tujya direct kuri nde? Yitwa Mugabo John yabaye muri atarakora tubwira uburyo barogaga ubwo ubuno mu pasteur asigari pastor reka tuze tujye mu isarere asigari pastor reka tuze tujye mu isarere asigari pastor reka tuze tujye mu isarere asigari pastor reka tuze tujye mu isarere.